nta nokundi bagenzi dutangiye murage muri buko dutangiye niko kuko ndongera mabwira ngo mwatangire na Peak Production the sound video library there to there twatangire mu rugo rumwe hariyo umugabo ufite ibyo ari gukora ndetse hari n'umugore bagenzi uri gutegura ibiribwa agaciri ku ruhando tudodo ndetse n'akantu gakanupfu hariyo kakanyama ushobora gusanga ari bwa bunyama harabakunda kwita ngo n'ubucabiro ngo ni ibicabiro niba ari ibishabiro ngo ni ibishabiro ngabo ariko uko bigaragara n'urugo rw'abakire barya imunupfu ntago bahekenye ibishabiro biragatsindwa barareba ariko bambi uko barebana ibyishimo uko bigaragara muri uno rugo ntago ari byinshi se mukundwa ufite ikihe kibazo mukundwa disararira kandi ari ijisho rimwe imyaka itatu yose tumaranye rega nta n'umwana warangiza ukarira kandi reba ahantu abera urujinara bishisho rwaheza agahanagura irya atarize kandi mugoragiro n'inkunguzi ayo marira yawe rero giwe muri uru rugo nta mwana ruhari marira yawe ntacyo amaze barajya mwumva umugore yarahagurutse disi aragenda akabaro ni kose uko bigaragara muri uru rugo nta byishimo na bike byari birimo umugabo dore uko areba arareba rwose wagira ngo ni igihuno aritegereza agakanura agafirima ibyacu bidatinze nuko ngo kanatangiye katangiriye he katangiriye kuri nde kavuye he na kanyafurika kuri wa mubumbe ariko kano kanyafurika ngo hari imwe muri kampuni zimurikira afurika bita the light of africa iyo ni kampuni ituruka hehe irahirasa hehe ituruka hehe agafirima yakiswe ngo iki a boy from ruyigi ngo ni umusore ukomoka mu cyaro cyahitwa ruyigi ruyigi naho ruguru ni mu cyaro ruguriyo agafirima na ka john k the sound video library peak production there to there kaposho ismaili pamela ngabo akarimo vj manifesto na akarimo bikis na akarimo murage ngabo ishize rarya ngo burundi to the world ngo burundi ku isi yose kaje kuba kakwandikwa ndetse kanayoborwa na john k hanyuma vj manifesto nawe yaje kuba yayobora amashusho y'aka gafilime meya w'umujyi wa bujumbura nawe yaje kuba yafasha abagenzi imiyoborere ya kano gafilime hanyuma john k yaje kuba yagatunganya murage mureba wisdom mushi ego bagira na ba mushi six beast studio nubwo ngo ibinyamaswa bitaratu bwabyo bigize studio nabyo birimo maka digi yaje kubakira amakajwi agafilime no karacyageyo deal lanto yaje kuba yaba cameraman wa mbere hanyuma cameraman wa kabiri ni maka digi ego ku maka digi bamwita digizo vj manifesto yaje kubashyira muri muri agafilime gatangiye gakomeza kakozwe ni company light of africa ndetse na 47 films in the sound video library kwatangiye present day today uyu munsi kandi uyu munsi urajye mureba rero hari uwazaga bigaragara ko yaturukaga uruhande rumwe arimo aragira ubundi yazaga hano ku kigo cy'ishuri ko arimo araza kuri iri shuri hari abandi bariyo ni abanyeshuri nk'uko mubazi yarakomeje aratambuka banyeshuri hazaza ho Burundi mujye mwiga neza tugomba kwiga cyane nibyo kugira ngo tuzateze imbere igihugu cyacu ejo hazaza ngabo ubwo nuvuga ngo iyo niyo slogan yabo ntago igihinduka iyo bagomba kwiga cyane yaraje bigaragara bagenzi uko yari afite ibyo yari yakosoye na n'ibizami cyangwa n'utuntu tw'imikoro batwita imikoro ibizami burya n'ibifaransa babyita imikoro mu kinyarwanda ubwo mbirundi ntabwo nzi uko babyita ariko ni imikoro mu kinyarwanda hakuna aha ngaha ari kugenda ahereza buri muntu amanota ye yagize akamwereka ibyo yakosoye ibyo yakosamye byo akagenda ashyiramo n'utuntu tw'uturaporo twose bikagenda bijyanirana agafilime nawe karacyajyayo ni Peak Production the sound video library there to there kwagarutse bagenzi kuri uyu musore uyu musore agukina agafilime nka Cap's Enemy agukina kandi gafilime yiswe Sack of Deception wakoze neza cyane aha nawe waragerageje rwose kosora nawe ubona nguhaye ka report kameze gutyo ujye umenya ko ufite byinshi ugomba gukosora urumva murambwira aho muzabona yenda ntabahaye amanota yanyu mwakoreye mujye mumbwira nanjye ndi umuntu nakwibeshya yarababwira yaje kuri iki gihungu kiri hano inyuma cy'igisore kikiri cyane gito aracyegeraho rero hariya we bitwa Musa urabona ayo manota uri kureba ayo manota ugezeho ntasoni wari ntanga rugero mu ishuri byumva ugeze uko agenda byumva neza ukuntu mirongo cyenda wava hejuru kuri mirongo cyenda mirongo irindwi ugahananuka ukajya ku mirongo irindwi ntasoni bisanzwe kuko ni uguhananuka kudasanzwe rwose wagira ngo usigaho nk'ibitabi ntasoni iki gihungu cyabaye kirambora ufite ibihe bibazo wagisorewe niko uri n'ibibazo mbwira niba hari ibibazo ufite mbimenye urafise ibibazo niba ufite ibibazo bimbwire muze hari aho ni na mwarimu ego ko nakamutu ufise si usigaye unanuka nabira usiga udahumura usigaye unuka nk'agasamunyiga be ntiwo niko ntabwo ujya ukarabasha
nga abo bandi barashinyitse ngo baravuze ngo nuka nga gasa munyiga barashinyikaye so gushinyika sinakubwira baranika namabwene naragaragara yandi yamabwene turi ngawo ibinyacyaro byose nuko bihubiba bitahumura turi ngawo kiracyara abatutsi ngo nibinyacyaro kandi buriya nta muri wa mu mujyi ataragize inkomoko mu cyaro uyu musore Musa Diusi yarakomeje barabangamirwa badakora neza waba yarabonye ndako natigeza gerageza neza cyangwa hari ikibazo afite nkaba naramugize urumva dore Musa ukari kubareba ari kumuseka bagacinyika yabakasama muramutse musanze araho ntabakosoreye neza mwazagaruka mukogera mugakosozana none mwakiriye bahaye ntuza zabo ama report yabo ibyo bari bakoze nk'imikorejo ari kubaha bari basomasome hine mwari muhaba bari kwiga muri university ngabo Mungu na waraho university rero ntago abantu bambara za uniform mutazavuga ngo ntago arabanyeshuri n'abanyeshuri amasa yarakomeje arisunika agapirime na ko karakomeza abagenzi kajya mbere uyu ni peak production there to there nogira mbabwira ngo nyuma y'aka gafilime umunsi umwe gusurenze kuri iyi filime igihe uri buze kuyibonera uhitumenya ngo n'izindi filime zatangiye kugaragara ku isoko kandi ziraboneka ku bwinshi pe nta nubwo ari filime gusa hari n'ibindi byinshi muri bugende mubona aka gafilime ko muragasanga ku rubuga rwa John K barwita The Light of Africa ni kuri YouTube nyuma yaho ibiganiro hafi ya byose ndetse n'amafilime nibiganiro bijyanye na filime muzabisanga kuri Pike Official aho nawe ni kuri YouTube amafilime yo tuzabwiraho muyasanga nako muzasanga ahantu hose because once I give a movie you get a movie everywhere yo ndekuye ahantu hose mu mugomba kuzibona The King of the Kings Pike Production there to there mureye masaru hamagaye kumba ari guhamagara ndi wa muhungu Musa ukabandi bagatashye wasigaye bagenze ku ishuri yo yego watashye watashye se mani ushaka iki urimo urashaka iki ubazabaza ntahi wanyu wibagiye ibyo ari kwivugishwa mu ishuri numva mu ruhigi aho baruga kumanywa none nturuka mu ruhigi wanyu ntago ntibaruga kumanywa ngabo ngo numva mu ruhigi aho baruga kumutama rega yewe abaramukubye ngo ushaka iki ngo nge ntahi wanyu ngo ibagi ibyo yavuze mu ishuri kirimo kirancinyika gishinyika aga prime karacyageye ngo we ngo ntuturuka mu ruhigi rero yatangiye bagenze kugenda yibuka ukwezi kumwe kwaje kuba kwarangira uyu musore bari inshuti reka mbabwire nige mwami rwose uyu mukino uriba we ntago waba umwami w'umukino kandi uriba andi man Gabo Bikisi witwa Bikisi. Iyi karita uyikuyeho nkureba mani wayirebye umaze kuyireba yikura ngo ngire ucange neza. Tugiye gukina bagiye gukina bagenzi kazungu narara. Kumbe bagiye gukina za nganda ntuzo. Bari bagiye gukina bari bagiye gukina kazungu narara bayivamo bagiye gukina za nganda ntuzo. Kandi ubwo umuntu uzi ko yarebye ka kazungu narara namenye ko namaze kugera mu cyiciro cyacu. Ikarita ziraho agapirime nako karacyageye ukurikira urebe umusore ibyo byose nibyo ari kugenda yibuka byarangiye iminsi yose yashize arimo aribuka abagenzi ukuntu bari inshuti mwese ndabamara rero mbabwire yewe ndabarya twari ibyo bigarasha ndaje nkwereka igenzaye ry'imari gusa uribeshya ashyiraho imari ndayirya ngushyiraho imari ndayirya ariko ibigarasha mutware ibyo byanganda cyenda do wayibonye igisuka sha yandi bwana y'igisuka ndakabaro ndabasokoza ngo yarabonye bwana y'igisuka ngarabasokoza reka mbaye namwe murye da mutavuga ngo ndimo ndarya genyine nikubiye umukino ngaho gerageza se vava we bintuza ukira vuba kufite ubwoba ariko ubundi wakinye urapfuye ahubwo urashize dore ngaho ngo urapfuye ahubwo urashize ukinye kabayine ja yatangiye kwiririmbira ngo yisi dore ngabo yaza kubatari uri kuri yisi mu maraso yawe paradizo nayo kuzayikura hehe ngabo araririmba koko kumba arimo araririmba gutyo hari akandi karimero bagenzi ngo kamagaye gaturutse mu cyaro from the village yego byose arimo arabyibuka ako karimero bagenzi ukuntu kaje n'ukwezi kumwe kwarangiye 1 month ago kwari ukwezi kumwe bagenzi kwarangiye akimara kwitaba kano kanuza yego ndimo ndagiye kuza yego ndaje akimara kwitaba kano kanimero ibyishimo byaragiye birabura uko bigaragara ndetse acika intege n'umukino urarangira ntago nzi ikibaye barakwereka igihugu cy'u Rwanda barakwereka Uganda barakwereka Tanzania dore ngayo Bujumbura barakomeza barinjira mu Bujumbura ni mu Burundi ngaba gafime karacyageyo
umuhanda uturuka Bujumbura abagenzi uzamu kugenda ujya ruguru ruguru iyo ngiye iwabo mu Ruyigi aho uyu musore bitwa ko ariho yaturukaga bigaragara ko ari umuhanda twakomeje murage mureba rero biraza kurangira biti ibyo byose hana herereye abagenzi mu kigo cy'ishuri arimo arabyibukana ibyamubayeho muri uko kwezi kumwe tutabonye bajya kuvanganuka nk'agasamunyiga byagenze bite bagarutse hano hakuna umuhanda wagomba kugera Ruyigi aho ni mu gihugu cy'u Burundi hari imodoka zo mu bwoko kuzazaga iyo ni kwasteri bazita Toyota Costa bazita Toyota nde Costa Toyota kwasteri duri ngabo hari yazaga muri wa mujyi wa Ruyigi uko iri miraza aga filime na ko karacyageyo ndogira mbabwira ngo ni PK production the sound video right there to there ariko aka gafilime ko murakareba ku mbuga za JNK kubera ko nake 100% nakijana kuri ndi murakareba kuri The Light of Africa YouTube ariko mwongera munamenye neza ko bidatwaye iminsi ibiri cyangwa itatu mugomba kuza kuri PK official mukajya kureba documentary u documentary nibindi biganiro byose uko niko bimeze bagenza umusore yaravuye mu mujyi aje ni muri kwa kwezi kumwe kose akirimo aribuka ibyabaye kuko uyu musore koko ibyo bavugaga bigaragara ko ari umunyacyaro koko ntago ari uwo hafi kugira ngo azagere iwabo abanza kugenda dore ngo uwakambuka n'utugezi ngo utwe yaratugenda rirwa agenda n'amaguru burinda bucya arakandagira ye bigaragara abagenzi ko ari uko ari ku misozi ya kure bwarinze bumukira hakirimo arakandagira bigaragara ko abo nta na moto zagera kuko ubundi moto muri izo nzira zaba zigeye yari izamukiye n'igipapa cy'ipapa byari byaratsindiye kugaragara dore ngabo arazamuka n'agakapu n'ikabutura ye agenda yicisha urucaca arakomeza aratambuka arakomeza aragenda we aragenda hari akazu kari hakurya iriya ku musozi hejuru niba ari bukarenge niba ari he wabo simbizi ndabona barasize ingwa basiga ishwagara abantu mutazi ishwagara abana bavukiye mu gihe ntabwo muzi ishwagara ngo muzi amarangi ingwa ntabwo muyizi ishwagara ntimurizi ngo muzi amarangi abantu bavukiye mu gihe ngo bazi amarangi iriya nzu isize icyo bita ishwagara ndetse ivanzemo n'akantu kakagwa n'ingwa mujye munyegera ejo bundi mbabwire uko tuzatubigenza yari ageze bagenzi kumara kuhagera ko bigaragara hawasabwe ari iwabo ni muri kwa kwezi bari bamutemye n'akakuroga ibinikira bazanye umuhoro mani yewe urakaza neza mwana wa yego ko habaye ikirere baraduteye impamvu baro tuba dufite ibibazo tugenda n'imihoro ni ukugira ngo twirwaneho twivune umwanzi kwa tuzanye rwose igihoro ngo tubacisheho twivune umwanzi bagiye mu nzu bamuha ikaze yahamagaye bagenzi aritegereza ariko abanyacyaro rero nabo bari kubera ko iminsi mike amaze kuba mu mujyi ibagiye kuriya muhoro ukora n'icyo bita gutashya ngabo ugatema inkwi kandi ugakorera n'insina dore ngabo ugatema n'ibitiye twagarutse hakuno aha ngaha barimo baratora bagenzi ibishyimbo ko bari gutora hari umwana uriyo uko niko ameze ni umunyacyaro ariko umunyacyaro nanone uramuzi wa mugore bita mamahera ndumva mwibuka ariko batangiye kuganira yigeze kuzaza kuri ka karesitora kanjye mwana wanjye nkubwire aza kunsaba ngo nzamuhe kudufaranga dukeya naje kutumuguriza ariko igihe cyo kureba ntagire mwishyuze yarambwiye ngo ntatwe afite urimo urabyibuka ko mu yitwaga mama Elise ngo mubonye icyo gihe nahise muhamagara mbwira mama Ela bite mama Ela yanze kwitaba abantu biyisura muguriza saka kwishyura reka ntabwo yakumva nyine ko tuganira dinyumva mugore tuza dore uko amureba mama Ela ndakeneye rwose mama unyishyure dore umwaka urarangiye n'unyishyure nakubwiye ko ntazayaguha nigeze nkubwira ko ntazakwishyura ku mwebwe nzayaguha mama Ela umwana wanjye yiga i Bujumbura ubuzima burahenze kudashaka kunyishyura bite nawe ko ntazakwishyura ariko muransetsa mama mwahaze ifiriti n'ubuto bwinshi mukamuzwe mwe muzahora na kashi natwe arye tuzayagira ashaka mama Ela buretse kuzana ibintu nk'ibyo by'ubuginga ibaza ukuntu waje ntakambira ukeneye ko nawuguriza amafaranga mama Ela agiye nutanyishyura nzakwica nyica sindi hano reka nta nisura nkangisha kunyica ngese uragira ngo nibange inyama nguhe iminopfu kandi nta mafaranga nifitiye yaramubwiye akimara kumubwira yego mbwira hanyuma rero igihe gitoya amaze kumwishyuza gutyo yaje kurwara
yaje kurwara abaturanyi batangira kugenda bavuga ngo ni jyewe ngo mureke ngo mureke wari waramugeze ute kutambwira neza mama kubera iki wewe baje kubibwira ubundi urabizi cyagenda mbo ndamwishuza nabwiye ngo ntuta amafaranga nyaza kwica ariko eh ubimbwire mama ntubimbwire niko wamubwiye ngo nyera karimi kabingo yatanze umurozi gupfa niko abanyarwanda bavuga ngo abarundi sinzi uko bavuga ariko barakureka bagenze nyuma y'iminsi abaturanyi bamucagaho bakamuryanira inzara bamara kuryana inzara no kuryana inzara inzara ntago ari inzara bakabarangiza bagacira ye abanyafurika urabazi ndetse abanyacyaro urabazi iyo bakwishyizemo cyangwa iyo babahemukiye aha abantu murage murinda umunwa wanyu ngo nyera karimi kabi yatanze umurozi gupfa agafilimi nako karacyageyo kurikira wirebere rero mwana araho aracyabwirwa bagenzi byabaye ndetse na nyina nyina umubyara niwe ukiri kumubwira amateka eh ko bigoye mama none byaje kurangira biti bya mama yera rero byabaye amateka maremare mwana wanjye nyuma y'indi minsi aragira isunika mama yera yaje gupfa abantu baratangira ngo nijye bamwishe abana banjye babatashye bavuye kwiga bakabatera amabuye abandi bakabakubita batangiye kunyita umugore w'umurozi muri kino cyaro n'ukuri kw'imana mwana wa gera rwose ukorere Bujumbura nkuri hano penda harambiwe ngabo nagira akorere Bujumbura eh niwe mwana w'imfura eh mama ibyo ko bikomera nase wabivugiraga iki kuko mubyeyi wajye uceceka kuko imyaka ufite kuko niyo kugenda uvuga bwa ngo zica abantu kuko ariko mama ubundi ngo byagenze gute umusore disi byakomeje kumucanga mama rero nkubwire urabizi iteka baravuga ngo iyo umuntu afite ibibazo byamurenze arasenga uyu mwanya n'umwanya wacu wo gusenga cyane igihe kirageze rero ngo dusenge kuko ntabwo byoroshye kubera ko nta na kimwe imana gishobora kwinanira abaturage dutuye mu myaka tubamaze mu ntago ari babi ahubwo ikigaragara hari ikibi kiri kubabwira ibitari byo ariyo mpamvu imana igomba kuba yabagaragariza ukuri ko atari wabikoze kandi ukomeze wihangane mu masengesho uwiteka azadufasha urajye wumva agafilime nako karacyajya mbere back is a boy from Ruyigi uyu mwana bagenzi bari afite ibibazo wagira ngo ibibazo byose by'isu n'ibyari biriho kugera n'iwabo mu cyaro yasanze bihari bafashe urugendo ku manywa y'ihangu bajya gusenga bagiye gusenga baje gusanga atari ngombwa ko baguma muri buriya buzima bugoranye batari no kwiyambaza uwiteka ariko ntabwo tuzi neza kuko niba nyina w'uyu musore yarabikoze cyangwa atarabikoze agafilime karacyajyaho aho biza kubimenyera ndababwira ariyo mpamvu nanjye mba ndi hano ibyishimo byari byose wari umuryango bagenzi w'abane ngo dore ngabo ese waba ntabwo nzi yaba ni kureba umugore abana batatu harimo imfura yiga i Bujumbura ndetse n'abandi bigaruye igi uwiteka ashimwe cyane inshuti z'imana we mama ntabwo wemerewe kwinjira muri uru rusengero abandi babigaragaza byagaragara nayo maso y'abantu nk'ayo murozi wica abantu ukaza mu rusengero rw'imana genda ubanza wicuza ibyaha byawe imana izakubabarira wakwibaza niba mubuje bagenzi kwicurizaho abandi bicuriza mu rusengero rw'uwiteka azajya kwicuriza hehe ariyo mpamvu bibiliya yavuze ngo burya imibiri yanyu nizo nsengero z'uwiteka yewe bantu murage mwumva nubona bakubwiye ngo ntusengere mu rusengero humura ntabwo ariho habimana yonyine ni umutima wawe irimo ndetse imana muragendana mutanari kumwe burya ntabwo wabaho ngo yaba yakubwiye ngo uvuyemo abandi baracira baravundera baravundera uyu mugore nakandare nakandare uyu mugore n'ubumara baravundera mwogacwamo agafilime karacyajyayo umusore yakomeje bagenzi byakomeje kumucanga atangira kugenda yibuka amagambo yavuzwe na pasiteri ngo abandi bose babibona nabi cyane mugende mwicuza ibyaha byanyu byose arakomeza bagenzi arabyibuka agafilime nako karacyajyayo birarangira bite rero eh nyina yaraje aricara aribaza nuvuga ngo aho bajya gutura imana ibibazo byabo naho ntabwo bahemerewe kubera ko muri kino cyaro bari baramufashe abagenzi nk'umukonikoni nk'umurozi kabuhariwe hari igihe uca mu ngorane nyinshi cyane hari igihe uca mu bigoye ukagira ngo n'imana ubwayo yarakwibagiwe kugeza aha ahandi ujya wumva ko n'amasengesho usenga imana itakiyumva icyo ni kureba none ahangaha
Nibyo bintu byose biri kubirakugora. Hari igihe uwiteka abagira ngo biriya byose uri kugenda ucamo biri kugenda bikugora. Ndibaza muri bino bintu turimo. Hari yenda mu byo turimo twebwe. Mana. Dukeneye gusenga uko byagenda ko ariko kose. Ndabizi kukuri kuzajya hagaragara. Yo umwana abagenzi aragifite icyizere ku iteka azaba azabasha kubakebura akabakiranura n'ikibazo arafitanye mu cyaro murage mureba mama rero reka nkubwire mugiye cyo kujya kwishyura inzu ntuyemo cyari kigeze nagomba kugira ngo ndeye kunasubirayo udufaranga twa restaurant byose nuko bimeze ariko ntago nagusiga gutyo ushobora kugira umwana wagira ikibazo ukamwitaho genzi geragereza nk'umusore Nana wagira nkubwire kibondo. Ntabwo ari ngombwa ngo ugende wereka rubanda marayo ndetse na kabaru kawe. Kubera ko abantu bagenda baguseka seka. Aho kora bagufasha gukemura ibibazo ubwo barushaho kukugaya ndetse no guseka. Mwana rero twaramira 10 nawe. Ndabona warusigaye uri rusatsi neza na kidevu cyanwa cyaragiye. Urebe ikintu wajya kwimwesha ngo nukwiyogoshesha. Ugiye nugabanye kuri uwo musatsi wawe urabona usigaye usa nabi rwose urasa nk'umuhirimbire. Ngabwo arasa nk'umuhimbire ku ishuri mwibuke neza ko nyakubwira abagenzwa nuka nk'agasa munyiga ngo arimo aranuka nta gikaraba barasenze bana baducishe muri byinshi kandi bakomeje kuturinda nanizeye ko byose turi kugenda tunyuramo ubizi ari shetani yashatse yuko duta umurongo kandi nkaba nzi neza ko satani abugira ngo abashe kuba yatuyobya mana umurongo turimo tumbera handi tuyobore mu nzira nziza mana kugira ngo adufashe ariko mana ntudute amaboko ya rusufero ataza kuba yatuyobya kandi turizera niwe muremyi wacu turabizi niwe waremye isi ndetse ukarema n'ijuru niwe watanze ubuzima ndagira ngo ubane natwe mana ntituzagire icyo tuba muri uyu muryango ari aba bana tuvukana kuva kuri mama kugera kuri murumuna wanjye ndetse nanjye n'abaturanyi bose mandi kubasengera ngo bari kutureba nabi ntago ari ikosa ryabo ni kubera ko nta mbaraga ze bafite ndagira ngo wigaragaze mana y'ukuri udukureho kino kigayiro udukize ngo abakureho kino kigayiro mana ndagusabye rwose musa umuhungu wanjye ejo azagiye mu mujyi mumfashirize rwose ntazigera agira impanuka ntazagwe muri biriya bintu bana b'abantu bakoze imana umurinde umugezi Bujumbura yo aramusengera disi ni umubyeyi arimo arasengera umwana we yo agafirino karacyajyayo murage mureba kumbundi nawe yatangiye gusenga avuga ati mana udufashe ufashe musa azagera iyo arimo arajya ariko uzanadufashirize data nawe aho yagiye azagaruke bigaragara abagenzi ku bano bana bari bafite umubyeyi ariko umubyeyi utaruhari agafirime karakomeje karagenda uwo ni umwana mushiki wa musa umukurikira wavuze tudufashirize data aho yagiye azagera iyo amahoro kandi azagaruke buri umwe yasengaga abagenzi isengesho rye rijyanye n'ubusabe ndetse n'ibyifuzo bye agafirime nako karacyagiye ukurikira wirebere rero na mama we ariko mu gitondo agomba kubyuka asubira ku ishuri mwibuke neza ko ntago cyarigiye bagenzi iki kiruhuko ni ukwenda bigaragara ko mu rugo byahutirwaga ahita agaruka kumara kwereka muri aho ka mwanya munsi ibyo byose byari arimo aragenda yibuka ku munsi wa none kuri uyu munsi yaribereye bagenzi mu ishuri yari arimo aribuka ibyabaye ibyo byose ni byahahise ariko kujya kuryama biramwanga aravuga ati reka ndagize uwiteka mana yo mu ijuru mana aremye isi n'ijuru ndagusaba ndagushimira ubuzima wampaye nk'impano ndabizi ko ari benshi badafite aho baba nkanjye hari abenshi barwaye bari kwa muganga ubafashe hari abandi babuze uko bivuza mana yarasenze umusore nsengeye abantu bose ndetse nanjye ndimo abababaye ndetse abarushye ndetse n'abaremerewe akaboko kawe tuzi ko kagera ku isi yose nyagasani katugezeho natwe kandi turimo turasenga tunizeye ko byose bizakunda mana urakoze turagushimye murage mureba dushimye imana ndetse ashima n'intumwa yayo yesu dore ngaho agafime karacyajyayo agafirime kakomeje bagenzi kugenda kajya mbere karakomeza kumera kwereka muri rwa rugo twabonyemo wa mugabo bagenzi tugitangira uyu mugore aho twamubonye undi muntu twabonye mu profeseri twatangiranye nawe umugore yari yishimye disi umugabo atashye yo yari yishima kandi abo twatangiye rwose bari kuryana
batumvikana wasanga yende kibondo cyarabonetse dore ngabe bimwe nyimwe n'ibyoze ku maso mugabo rero zana nkuruhura abandi bagore mugabo arataha bakamuruhura mugabo muze rudegeri rero yitwa rudegeri dore ngabe yambara inkweto z'abasirimu cyo yaba yambaye koko nya arambara rwose afite nakantu kakabondo hariya bigaragara impamvu wasanga kutera inda biri kwanga ukuntu afite akantu kakabondo kitugatuzemo hariya kandi abantu bafite utubondo tungana kuri ngo gutera inda buriya babigoye pe ko nabwo ameze nk'utwite urumva nk'abandi bantuza nk'abakasuku abandi bagiye sukiso eh buriya kwinyansobora ngo bigende bagora cyane agafilimi rero kare cyagiye murege mureba rero cyagasuku ni igishuti cyanjye mba nyira ngo ngisaze ariko nacyo ngo birakigora rero ariko ntabwo ari cyana kibi nanone agafilimi kare cyagiye murege mureba rero cyagenze neza ugore mwiza uyu munsi byagenze bite ntago byaje ndekura ndekura utagiye kuvuga ngo ntago byagenze neza utundekura ngo ndekura ndekura mugaba araho ibarabaga ari kwishyuza iki simbizi ngo byagenze neza utagiye kuvuga kira nkuzane urebe yaramuzaniye ngo arebe umugore araho disi yari ukuntu bigaragara ko nta byishimo asa ngo ufite ikimwaro yaramuzaniye disi test za pregnancy bya bipimo byo gutwita byo gusamana ko ikindi kiramureba kosha uyi ntabwo ntago ari kubimbira utirunzanira ibintu ubona bidafite igisubizo gabura aho kandi aravuga ja utirunzanira ibintu ubona bidafite igisubizo kana ni sonu kazo ugira unzanira ibintu bidafite igisubizo ngaho yashu datinza amasara ajya ari sunika ndetse baragenda burira kumaze kwira nyine bagomba kuryama kuko bwari buri kugenda bwira umusore muragenda ugira barakwereka muri aho ka mwanya wa muhungu musa uko abandi bajyaga kugira yagarukaga mu ishuri akaza kwiryamira mwibuke neza abagenzi ukarwa kiva mu cyaro ngabo agafilime karacyageyo abandi bariga abandi bakagira bakahita agaruka mu ishuri nguru ngirere mu ishuri rwose ntabimugora pe nta hantu ajya ajya amafaranga bwose yarabutanze bwaragiye burira buracyane bumaze kwira abagenzi bumaze no gucya isi yose irizunguruka nk'uko bisanzwe bwari amasaha y'ijoro mu gicuku bwabo waba undibereye mu kigo cy'ishuri barakwereka hano kuri uruhande mukundwa rero kandi ngewe rero buriya nkubwire mukundwa mba ntateguye pe kandi imiteguro yanjye ni orojinari ndakakoroga pe uyu munsi irafata neza uyu munsi irafata ngabo uyu munsi irafata umugore araho si ukwirya ndetse umugabo naho si ukwitegura dore ngabo imyiteguro yari yose uyu munsi irafata ndakakoroga pe yewe nkurahire nkurahiye uyu munsi nidafata du buno bwanwa ndabwogosha n'ukuri kw'imana nahita mbise kuruma ishaje aranjigika rwose aza yikura ukomeza uze komeza ukagira impano komeza uze ubundi ahasigaye ujye undenganyiriza ko idafata ubundi do niba ari umuntu uri tayari uyu munsi n'igihe rwose ni pe ndakakuroga rwose ni ukuri kw'imana ntirafata pe do mba icyo nakubwira kumva iki gisazo urebe do hagiye n'ibintu by'ibintuza muza biragenda bigira ibintuza birangira bikomeje kwira ibintuza nyine by'ibintuza gutyo nuko byagenze hari ibintu nyine ubona ari ibintu by'ibintuza nyine bidafite gahunda nk'ibintuza nyine biraho by'ibintuza ntuza byanuza ntuza mwene ntuza dore ngibyo yewe iki kivi ugira ngo kugikuka usakaze gukuka ikivi cy'iki gihe umuntu aba yanarushye usakaze ngo yarakutse ikivi yari agikutse none urashaka iki iyo ntacyo bimaze iyo ntacyo bitabyara ibyo byose rege uburimo urambwira kuba nkutse ikivi wigira igihe nikigera imana izaduha umwana humura nze kubyara ahandi none nzajya kwibyarira ahandi igihe nk'uca inyuma nzabikwereka nta cyizere ukigirira imana wabaye ute mukundwa bebi kandi imana ndabizi ko ariyo nkuru kandi igihe ijana turimo usanga abana bato basigaye bita abasaza ngo ni amabebi sha ngo mukundwa ngo bebi byose muri imana izabiduha mu gihe cyayo n'umwana imana izamuduha igihe nikigera komeza rega wihangane mama nanjye ntako mba ntageze buriya ndakaranga akanyobwa nk'agakaranga bikarangira gashiririye ntabishaka ku izina ry'imana ba ni agakaranze pe nk'agakaranga ariko bikarangira kashiriye
Nigo witeka araturebirira. Biraryoherwa kubona abisoma. None urakeka Imana iyo yakwishimira giye kubana na mwana afite. Ukuntu Imana ibiri kunkoza usoni mu bagabo. Iyo mana yawe. Atagiye kwigira Imana ye. Uwo yahumura mukundwa hora. Kandi kubwa Imana reka twizere. Sibyo Imana izaduha umwana. Ku izina ry'Imana. Erega nta kuntu najya kanyobwa mba ntagakaranze ku izina ry'Imana ndagakaranga reka nkubwire. Cyangwa tuzajye kwa muganga turebe ikibazo cy'abagihari. Urabyumva ute? None utegereje kugenda ari uko ngiye gusunitse nguteruye amaguru cyangwa ukurura umutwe. Wazagiye kwa muganga bakaguha imiti. Nshobora no kwibwira. Wowe ntwana kwibwiriza. Umugabo wanje arakeneye. Kombe ku mugabo wawe akeneye umwana nta nisoni. Ukajye kwa muganga ibyo bibazo ukabikemura. Uraho ngaho rero guba wuzuye inzu yose aho wagira ngo urisafure batekeramo umuceri. Nta soni. Kamapishira umuceri. Isafure batekeramo umuceri ukagenda ukabyimbagana ukuzura ukabura uhumekera. Umugabo ushakagira umushiha. Abagabo bakore murajye mubyara abagabo batafite abana bagira umushiha. Dore ngaho. Afite umushiha uyu mugabo uraho ngaho sinzi ikimutera. Kandi ngo arashaka kuzacura umugore inyuma akajya kubyara abana hanze amaze kubimubwira kandi nanjye nabyumvise. Kandi icyo kintu cyitwa ibanga kukigira muri uno munota ntacyo mfite. Nzabivuga. Burya ari ibanga udashobora kumbitsa nka ririya banga ntabwo naribika. Ku izina ry'Imana ndakakuraga pe! Bika ariya banga kubera iki? Mwiriwe nanone mwiriwe. Profeseri rero nkubwire. Hari umunyeshuri hano. Ajya aryama mu ishuri. Aryama he? Ibyo ntago bibaho. Aryama mu ishuri sunu wahe uryama mu ishuri. Wowe wabimenye ute rero tubwire. Nabandi barimo uko nabimenye kama ya masanje y'ijoro iyo ndi mu kazi k'izamu nkuko mubizi bandi kugenda ndeba amashuri yose ibyo murabizi ko ariko kazi nkora hanyuma muri ya muryango ntumva telefone irimo irasona nkimara kumva nabwo se abanyeshuri bagiye nimero hano mu nzu byagenze bite ko bagiye aga telefone kabo ngiye nsanga umugabo arimo aragona arimo ngaba arimo aragona koko naga telefone bwe ntiyakumvaga. Ni byiza kubera ko ubimenyekanishije. Ngo turaza kugira icyo dukora rero. Genda namubonye pe. Nanze kubigumana nanjye oya rwose n'ubundi nibyo. Ntago ari kubigumana ngo bizakunde. Yego rwose. Birakaze akarafu muri iminsi karagoranye. Ariko ibyo tugomba kubishakira igisubizo. Ariko urumva ko ari n'ikibazo gikomeye twagishaka tutagishaka. Icyo kibazo kirakomeye. Ntabwo ubundi binemewe umwana kuza kuryama ku ishuri gusa yakwiga kutaryama ku ishuri ubwo yabatagira abaho kujya cyangwa asanga narwaye ibyo tubishakira igisubizo hakiri kare barakwereka abagenzi amasaha mu gitondo muri kera rwa kare mugabo dore ngo uwo araho mwiriwe sha mwiriwe namwe yego yaje yinjira mu ishuri nkarinjira ntabwo afite menshi yo kuvuga banyeshuri hazaza heza ho Burundi kwiga kwiga cyane tugateza igihugu cyacu imbere yego nkuko mukabona rero ngaha ko mubizi mu bisanzwe hano hari byinshi mwagiye mwiga harimo ibibazo ndetse bikeneye ibisubizo who can tell me the benefits of inde wambwira inyungu yo kuvuga ururimi nako indimi nyinshi hashyizeho na ES languages ushobora guhura n'igikobwa ukagitereta cyane cyane nk'iki diaspora kikakwegera izindi nyungu zabyo ibintu birashigika koko dore gawe igikobwa nicyo wamenyera ururimi muri make iki diaspora ariko diaspora koko iki gikobwa ndetse bikisi wowe rero ubundi bitwa nk'ibyo bikisi byawe sohoka sohokera mu ishuri tekereza ubwenge bwa biri ku bakobwa gusa nta soni ushaka guhahira amajipo dore uko kimeze se ukiba gishaka guhahira amajipo dore ngaho agaprime karacyage abandi yo namwe mumbwire ko se mwebwe ko muzamuri rimwe tariko bisa nkaho ari mwese bisa nkaho ari mwese kuva bisa nkaho ari mwese rero uwari wese nagende yandika ndaza kubirebaho nyuma mwandike musa nawe Musa ngo hanze tuvugane. Wewe ngwino tuvugane hano hanze ugire icyo umbwira. Nkeneye ko tuganira. Musa yabagomba kuvuganira hanze. Aga prime nako karacyageyo kurikira wirebere. Abandi bagombaga bagenze kwandika ibisubizo bya byiriya mpamvu. Mpamvu nyamukuru uyu muntu yamenya kuvuga indimi nyinshi. N'inyungu iri ibirimo. Nya Musa yaraje arakanura. Urazi kubuno kwiruka uzi kubucura kwirukana kuri kino kigo wa mugingo ukazopfuta subiye kwiga
kare ndabirangira utagarutse nahano wari ubizi neza we Musa Musara haraceceka ukanafungwa nk'umuntu uzuko wanafungirwa ubujura aho rarawe bakuri kino kigo urarawiba wowe saha yose ijoro urabizi mama wawe nta mahera afise wanyu nta babyeyi bafite mama wawe nta mafaranga agira kwishyurira ahantu ho kuba indaro afite abana babiri barwaye ntago yabona amafaranga yo kunyishyurira ngafite abana babiri barwaye cufata ibintu byawe fata ibintu byawe rero uchu usanga muri parking usanga hari epo muri parking ngubwire nze tuganire ntasoni sawa urumva atari byo wowe eh bazo kubikomera musa rero ngubwire we uruwi wacu je byose mbikubwiye kubera ko nzi kuri umwana we wacu urumva kureka gucyo ngugenda ntago naguta ku muhanda urumva uraza kubi wanje uraza utangira ubane tubane mu ruguru mukozi yahora mfashije nahageraga rwese amadongo urumva rero rwese amadongo ndaza kumureka uzajya ukora imirimo ye urumva neza nawe azoba ataye ubuzima bwiwe yarabuze urumva azaba aretse ubuzima bwe amadongo yanjye ntagazongera kuyesa ndetse no kuyamenagura uko yishakiye ureka ngo igihugu gihombe cyane ntago nareka igihugu gihombe umuntu nkawe ufite ntuza rwese amadongo yendaje niba bakajya guhinga no mushike akabukura urumva neza kakashimisha munyu rero ndagira ngo nanjye uzajya ukora ukore n'imirimo yose rwese amadongo yakoraga ubi wanjye urumva ubone indaro ariko nawe ugiyikorera ntacyo ubuntu kirimo hano urumva mwana we gwabura indara ariko nawajye yikorera rwese amadongo heragiye kumenishwa dore ngabo ngo yasubire niwaba akajya gukura umushiki cyangwa akajya kuroba ibintu by'ibisamaki ngabo barakwereka kwa muganga hari ibyuma byari byo birapima bari gupima bakareba mu nda neza kubera ko hari umugabo ufite ikibazo cy'uko yabuze umwana Kentia uko bigaragara mu nda yawe hameze neza rwose urusoro rwawe rumeze neza uramutse ubonye ntuza wasama pe ndabyara rero jyewe ku izina ry'Imana we rwose wasama pe uramutse ubonye intanga nziza wasama pe rwose niyo baguha n'itungo wasama pe ndakakuruka ngo iki dogiteri ibyo urimo uravuga nibyo yego rwose uri muzima pe ndakubwiye ngo niyo bagutera intanga wasama ngo ni muzima ku buryo niyo bamutera intanga urusoro rwirwa ruzima ikigaragara ushobora gusanga hendure ya mugabo ari butabyara ariko uriya mugabo aramutse asanzwe ari butabyara we yabyifata mate cyangwa ugasanga hendure n'ababyara ubwo arinda nyine bitaragira igihe cyo gufata ariko umudokotere rwose aramubwiye ati uri muzima pe angera eshanu wazi ibyara wazi isama tukugeza naho uramutse ubonye n'intuza bagira n'intuza bakagutera n'intanga z'intuza wasama iyi z'intuza barakwereka abagenzi ukuriye amasaha y'amanywa umugore afite ibyishimo ari mu rugo yenda afite byinshi agomba kuba yaratura umugabo we uyu mugabo nawe yarazanye umwana yarakwiye ku ishuri kuri cya kigo aho yigisha umwana bararaga mu ishuri umwana w'umunyacyaro waba ngo badafite ubuzima ariko ngo bakomoka hamwe burya buri bantu barironda umwana urakaza neza mu rugo mukundwa rero urakaza nawe uyu muhungu reba hano rero yigaga hariya ntagira ahantu aba namuzanye ngo tubane azuzara gufasha hazagira utuntu tw'umurimo yo mu rugo agenda gufasha ni mpamvu muzanye umugore aramureba arangije mwana muhereza akaboko arangije arakareba mukundwa tubanze tuvugane ngewe andekura nawe ibyo ni ibiki nta soni wenda kubwira gusa icyumba cyawe ngo kiri hakurya nigihe nyiri uru rugo kuba atagushuje ntacyo bivuze genda ujye hariya kiri iby'iwawe hariya ndaje tuvugane kandi wumva utuje hano n'iwanjye urumva ubu ngubu ko ari iwacu nawe niho iwawe komeza ugende shaka yari azanye umwana mu rugo hanyuma rero dore ngabo iyo mico mibi uyikura hehe wa mugore we ntari kubona umugabo arimo aravuga guceceke ugacumukiramo ugatangira kunca hagati unca mu ijambo mbuza kuvuga nta soni dufite n'abashyitsi iyo mico mibi abarundikazi ko nzi ko batayigira uyikura he abarundikazi barareka umugabo akabanza akavuga yabanza kuvuga agasoza nawe warangiza ukagira ibyo uvuga ukongeraho none se mugabo nkunda afashe imyanzuro twabiganiriye koko ni kuki utabanje kunganiriza uzanye umunyeshuri hano ngo ajye akora imirimo yo mu rugo karya rugo wanjye uramwirukanye no mwana urabona azashobora imirimo yo mu rugo nta bindi wavuga utavuze ibyo ndagusabye mugabo nkunda reka umukozi agume hano abafite ubumenyi ku izina ry'Imana sinshaka kuzajya mvunika uyu mwana w'umureke
ikintu ushaka ni iki ukundwa rero nkubwire hari ikindi ngira ngo nkubwire ikindi nyine giye narwo ushaka kubyumva cyane kandi sonro banzuka abakora ibiki gi kandi mugabo ushagiraga imishiho ntashaka kumva nibwo kigera mu rugo nagiye kwa muganga rero ku izina ry'Imana narindi yo pe ndakubwiza ukuri none bakubwiye ngo iki kumbwira se ugenda neza bakubwiye ko hari ikintu kimeze neza oya ntago ariko bambwiye ndakuzerega wowe Ketia ntaho wigeze ujya ku izina ry'Imana nkubwire nakubwiye ko ntakunda umubeshyi nkawe ntaho wigeze ujya mukundwa rero ndakubwire reka nange nkubwire ibyo bintu byabye ubunebwe ntago nabigenderaho imyaka yose giye ntago ari kubwira ngo uzahora n'ubunebwe nta kuva nabo sinagiye ndi mugore umunebwe nkawe nta nisoni kandi ubunebwe ntago bwubaka urugo ariko se mukundwa ubunebwe uri kunshinja ntago ashaka kumva arabaga busanga batajya bumva bakinangira wese njya ngusobanukirwe reka uretse kugendera amasengesho gusa usenga usenga iyo mana yawe iyo mana yawe iyo mana yawe ubundi yakwimye umwana nibwo kuki yanze kuduha umuryango iyo mana yawe sike umugabo ntana yemera nge ntago ngusobanukiwe pe ubwize ukuri ngawe ngo iyo mana yawe sinayemera umugabo araho ngawe ntago yemera nakara hakaje nakandare nakakuroga ngiyo mana yawe ngiyo mana yawe ntago yayemeraga neza agafilimi nako karicyageyo kurikira wirebere rero birarangira bite biraherera hehe kumbe umugabo agiye gufata kabrik bagenzwa banze yitumagurire ku ntuza ye ufite za nkono zitabi zo mu byaro hari uwa yereka akakubwira ngo nagapipiri ni nkono yitabi iyi ni nkono yitabi yo ngiyo iyi rwose arayifatanagayo iriya bayinyweramo agatabi kitwa igikamba hari benshi batabizi kirimi kirabagora harangije arareba ko mbona amaso atangiye guhuma agacwa wereka ndebe ajya gukirayo utuntu tw'imboni bari bajya barebera muri ane ngo batangiye gukira ubona nanjye nakize muzana ndebera muri ane muzamenye ko kabaye arakanura aratimbiriza urongera arakanura yabo nenya ni ku report yo kwa muganga abagenzi umugore yari yayuzanye niyo agira ngo baganire iri kuvuga neza ku mugore abyara anamubwira rwose ko abyara ku buryo aramutse anagize uyu mugore se arabyara ese ubwo ninde waba utabyara muri rugo mugabo byatangiye kumucanga rero bwatangiye kwivanga murage ninde waba utabyara abaye abyara ninde waba utabyara atangira kwibuka abagenzi umugore wa mbere yigeze agira kumbe uyu mugabo zuko uyu mugabo yari karahabutaka yari kashaka mihanda yari afite undi mugore hanyuma mukundwa rero kuri muri iri zari ku ntago wambwira utarira ntago rwose kurirage nabireka ku izina ry'Imana nyine ngaho mbwira ariko kurira ubireke wigira ubwoba urabizi ndagukunda rwose mpa amasezerano menshi njye ntagaraga mfite naho nabihera mbikubwira ku izina ry'Imana urabizi ndagukunda uko byagenda kose niyo nahitamo sibyo yewe uko byagenda kose nzagukunda rwose nzigera nkwanga pe nta n'ikintu cyagabanya urukundo ngukunda mukundwa ndagukunda cyane ku izina ry'Imana ibyo nanjye ndabizumbura nyuma y'abantu bose ni wa mbere ku izina ry'Imana yego rwose ndabizi ku bw'ibyo rero nanjye nyine mbwira nkwizere cyamuhaye amasezerano uyu ari umugore wa mbere baje gupfa iki hari icyo nagira ngo mbashe kuba nako ariko nabuzaho nabihera ku izina niba nahera ibumoso niba nahera iburyo niba nahera imbere uyu mwana muto mbwira rwose ndabizi nimi kubwira ahita unyanga mpuze kunyanga sibyo umva rero nkubwira iki ni ijambo ryanjye buriya ijambo ryanjye riranduta urabizi ko ngukunda kubwira ukunda ngukunda n'umutima wanjye wose rero nagira ngo nsobanukirwe niyo wambwira ko urwaye sida pe ndakurahira twaza abana mpaka dupfuye kandi urabizi ko sida ari cyo kintu cya mbere gikomeye ngaho tuza rero umbwire rwose mbwira rwose gana nagutoranyije wirira mbwira jyewe rero ndatwite neza twishime ubwo se kutwita urumva ari ikibazo ubwo ngaho kutwita urumva byakuriza koko ariko ntwite ya meza atatu ku izina ry'Imana atatu arimo angahe amezi atatu njye nawe tumaranye abiri yibagiye mu kanya kamaze kumwisezerera ko niyo asanga arwaye sida yamwakiriye none iyo nda ni iyandi ko atari iyanjye
niyo ndi nanjye nago nigeze menya neza ko yayinteye undi mugabo undi mugabo natsoni undi mugabo undi mugabo he undi mugabo niko undi mugabo be abakobwa mu mitwe ariko mwabaye mutemwe ko mutagira ubwenge buzima muri iyo mitwe yanyu aratangira yibagiye ari guca ngaho nk'ikimara gusa muraho ngaho nk'ikimara gusa kiranguza kuri ikimara duruwa wowe ntabwo ngufite ye ngira muhaye koko ikigugu cy'umukobwa kiri hano niko umugore nkawe w'ikimara duruwa aramutuka koko ngira mwandagaje uzikurwaye mu mutwe wowe ukaza nuza kumbwira ubugoryi utambwira ko ndari yange umbwira ibintu bidafite akamaro ukandi ngerega ngo ntundeke uyu mutwe wanyu uri ndo nicyo gitwe cyawe kirimo ibizi kirimo nyabarongo kirimo ruhurura kirimo iki cyaga kirimo inzo byaca gende n'umwana utari uwanjye urashaka kumbana amatwi nkaho ndi itungo ge itungo rigufi nk'imbeba sokera hano genda hoshe itoka uyu mugiga toka toka yaramwirukanye kandi mukanye bagenzi ramaze kuba yamuhisezerana namubwira ko nubwo yasanga arwaye sida ariyo kintu gikomeye atari kumwakira uri ikimara aravuga koko agapimera ko karacyageyo kurikira wirebere yakomeje bagenzi kugenda byibuka arimo aribuka ibyabaye byose akongera akabyibuka murage muriba filime nayo bagenzi aracyageyo yo arimo aribuka ukuntu yabonye umugore ufite n'umwana arageze akamwanga kumbe buryo yaje kugira n'umugore wa kabiri murage muri yageze n'uwa kabiri we yageze n'uwa kabiri we cya kujya kwisukisha gyewe iki cya kujya kwisukisha kandi kujya muri sa ugiye usubira muri sa none nahaze rega byashaje be abagore mu mira ariko abagore mwabaye mutumwe ngo nawe ntago yari yoroshye ari isasu mahera misi yose buri mukanye mushaka amahera amafaranga ushaka amafaranga ushaka amahera ejo bwo ntago ari muri saro wowe uregera ngo marire umutungo ntasoni ntiwakoresheje umusazi sinaguhaye amafaranga kuba ngaha none kuba hano utajya usohoka nkaba nkugaburira aravuga koko nkaba nkwambika aravuga koko nkaba nguhe ibyurya nkaguha n'amafaranga ya Jean de Poche isitoki iruzuye ibintu byose urabifite guhora ujya muri saro kuhakora iki uri umugore wa ambasaderi niko uri muka ambasaderi uri muka perezida uri mukande none mbere uhora usabira amafaranga ntago ujya urambirwa nta munsi udasaba amafaranga buri munsi amafaranga ubwire rero witonze uyu mugore kandi unyumve njye sinkora muri banki nta n'amafaranga yo gupfusha ubusa ngira ubyumve neza wowe narakubonye buri kantu kose ifaranga ushaka ifaranga niba ari ibyo rero warambonyemo ifaranga njyewe unyibagirwe abagore nabo baragowe gusa nk'iki gisaza koko ubona utagikuye n'ibijigo ngo ugikure n'ibintu uzane ibibwene waba ugisigiye iki ngabo amafaranga buri kanya buri segonda buri kanya uwo yari umugore bagenzi wa kabiri igendere nakwiyamye dutandukane uzashaka undi nawe nzashaka undi imyaka ine tumaranye ntumwe umwana ntukore iki nta n'isoni ibyo byose bagenzi arimo aragenda abyibuka kubera ko umugore we wa nyuma ariwe afite wa gatatu yaje kugaragaza ko we ariwe ufite ikibazo umugore yavuye kwa muganga muri iyo myaka itatu yose basanze ngo asanzwe iteka ryose ari muzima ahubwo umugabo ariwe udatera inda yo ntagafatisha kandi umugore yareherekare bagenzi yishinja ati burya akanyobwa n'agakaranga mugabo nkunda kakagira igihe kakenda gushirira garagakaranga kakenda gushirira barakwereka bagenzi uyu musore mu gitondo cya kare yatangiye imirimo muri no rugo agafirime nako kare cyageyo kurikira wirebere birarangira bite birahere na hehe nendo iyi mirimo yose mu rugo arakoze yarayikora yayikoze bagenzi atitangira itama yakoze akazi kose uko kari gakeneye kwira kabacwa kakorwa murage mureba rero agafirime nako karacyajyayo arakora koko arakora pe ntabwo ugeze yitangira yarakoze sinakubwira murage mureba rero mwibuke neza ko bahagaritse karya rugo muri runo rugo kugira ngo uyu musore ngo ahakorere yenda we nashaka azasubira iwabo ajye gukura umushike
ajye gutera ishamba ajye guhinga ibishanga ajye guhinga ijumba ishamba iki byose agenda hinga kugira ngo uyu nguyu wiga ndetse ajye akora ari kabasha kubana naho yaba murage mureba rero yarakoze amasuku bagenza arakora musura aritanga bishoboka ni uzi kure yaturutse kandi akumva adakeneye kuba azasubirayo ntago yumvaga yifuza bagenzi kuzasubirayo agafilme karacyajyayo kurikira wirebere rero ntagara amasuku gusa yakoze hari ibindi byinshi byari biragiye bagenda bikwamiramo hano mu nzu ugasanga byaragiye birakwamye wagira ngo nta n'abantu bahaba kandi koko ushobora gusanga urashobora gusanga uriya mugore kuko yaragiraga ubunebwe agafilme no karacyagiye dore ngaba arazana izaho veni arazashyiramo uduce twose ashyiramo igira yo ku rugo rutwe rwaho ngaho iyi mikoronde ni ya papa wawe cyangwa iyi mikoronde uko ishakamo iki ushakamo iki wabitsemo cyane ni yaso sarafise amafaranga kugura mikoronde siko agira amafaranga kugura amafaranga nk'aya ngaya ntaso washyizemo ibikimuza mwivanga mu bintu by'abantu wowe hari icyo wabitseyo kutavuga kutavuga wabitsemo iki hari ibyawe birimo reka nkubwire rero wa muhungu we urabikorera cyangwa ukabisaba aha ngaha ibintu byo kurya urabikorera cyangwa ukabisaba ntabwo muzamuturuka mu byaro byanyu muze bujumbura muje kurya ibiryo by'ubuntu nibyo binwa byawe byumagaye genda uzabyuka ejo ubanza gukora kurabona ibyo urya kandi n'ubundi bagenzi mu kanyarema arakora kigaragara cyo uyu mugore ntabwo ugeze yishimira uyu musore muri uno rugo agafilme nako karacyajya mbere nyamusore ntiyacitse intege arakomeje arakora nk'umwana uzi neza icyamuzanye muri uyu mujyi kandi udakeneye gusubirayo imbokoboko arangije yicara hakurya atangira kugenda yibuka ka flashback akaragaruka mutwe we atangira kugenda yibuka mama wawe nta mahera afise yo kukurihira uba yibuka uwamuzanye amagambo baganiriye amubaza ati se mama we ntagira amafaranga yo kwishyura aho kuba atangira kugenda bagenzi yibuka neza uburyo uriya musaza yamusezeranyije neza ko azirukana umukozi wo mu rugo yarangiza bakahasigara byose arabyibuka akanimero karahamagaye murage mureba musa kumbe ni nyina ruhamagaye mama musa mwana wanjye umeze neza musa abatoyi baba baracyarwaye ye meze neza ariko ushaka barumuna be baracyarwaye ni ukuri kw'imana wabonye icyo urya se narakibonye nuko namwe muri kure mutuye mu cyaro naho ubundi babahayeho ndakakuroga pe mama urumva mwana wanjye kuva wihahira rwose ukabona wihahira ni byiza jya ukomeza ugerageze tugutezeho byinshi mwana mugende ikikancumuze murage mureba rero birarangira bite birahere na hehe musarara aho ngaho nya mugore nawe ari aho ugirana imishiha gusa muri urugo n'urugo rw'abanyamishiha hari umugabo ni imishiha hari umugore nawe hari umugore nawe ni kaduhira umugabo nawe ni kidege dore ngabo bose ni imishiha yaraje abona urwandiko hano hararureba ubuse ndusome hararuzana reba umugore hagira ngo amwereke ko yabonye ko urwandiko yarusomye mukundwa rero nkubwire muze kidege muri mani irakureba nubwo utabyara nawe atangiye kumwishyura kandi buri kimwe kizagenda neza rwose muze kidege iyi imana rwose izaguha umwana kidege muze kidege dore ngaho muze kidege rero yahise yiheba rwose kwa gutontoma nk'intare kurarangira asigaye avuga nk'itungo rigufi ngaho muze kidege rero mugore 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 dore ngaho ngo rero mugore umugore ari aho arabizi ko abyara ariko umuzeye kidege gutera inda ntabwo bishobora se bizagenda bite kweri hakwiya mungu iyi bizagenda neza umuzeye kidege ngabo umugore ntabwo ari aho rwose ni umugore rwose nubwo bari bantuza semishiha na nyirayo bagiye kwarura ngo birire rwose yajyaga amubwira ko ikibazo ari we none ikibazo cyahindukiye kigwa kuri we araceceka amagambo yashize ivuga ngabo hanyuma rero dore ngabo byacu bidatinze mu gitondo cya kare bwarakeye
umaze gucya agafilime karacyagiye umusore musa yabyuka gakora isuka hano hose na wigeze ahagarara no munsi numwe kubera kwera bizi bagenzi kwaba mu cyaro ubuzima bugoye kandi gusubira byari bigoye atashoje kwiga kandi gutura hano nabwo ntago arafite ubwo bushobozi kuko ntago ari kubona igihe cyo kwiga ndetse no kujya gukora amafaranga Uzukuntu bibabaza Uzukuntu bitonoza Ukunzu kamwereka siwa gukunda amasuku yari yakoze nta na kimugeza asigaza abagenzi atigeza akora muri ako kamwanya kandi ntabwo yagiraga amagambo menshi nta nubwo yinubaga ntabwo yidogaga zaoven aracana ndetse n'amagaza aracana wagira ngo arebe ko yenda byose bikora bari mu nzabizi neza ko bikora murage mureba ntamaze kubyumva ibyarateka byose arategura arazana no ku meza yaraza arategura nk'umwana rwose ukora akazi ko mu rugo ndagira ngo unyumve rero umugabo wanjye akunda ibiryo bitatetswe n'undi muntu igegenye n'utekana ibyo bya mu gitondo urumva uyu nde watetse ibintu bi ninde ni wowe mabuje iyo ke sawa ubwo nakubaza uravuga kare wowe uko ari gihewe urumva ngaho genda igire hoje tubiza byibinyibyiga byigaho bigenda byibanabana asoni gabo ugahigira itoka mbere zangu uyu nebe ageze amaze kumenya neza akabyara ariko umugabo wari utabyara ushihe wa mugabo yajyaga agira wagarutse kuri uyu mugore aha uzamarwa n'iki rero musa nawe bamugeze karya rugo wabo birukanye rwese amadongo musa bamugira karya rugo wabo yabyuka agakora imirimo yose ntabwo yajyaga yiganda ngo niba yose nkunda bihagije ibyo bintu birahagije gabo arakora kuko ntago ajya yinuba ntago ajya yidoga agafilime nako karacyagiye bakise ngo iki a boy from Ruyigi umusore waturutse mu cyaro cya Ruyigi aho yigaga ni Bujumbura naho yabaga yigaga Bujumbura mu Burundi ndetse naho yabaga murage mureba amazina ye nyakuri original name yitwa John K murage mureba agafilime agenzi karacyagiyeyo gabo nka kwa mugore bwarakiye mu gitondo musanga hanze ari gukoropa arangije aramureba ariko mwararushye kuko niko nuko ukoropa ushinze amavi uzi n'ibindi wowe iyo ugira ibiceri ntabwo uri ntabwo uri mubi rwose wabona n'umugore ariko nkurikije uko nkubona musore we n'amashuri nushaka kuyareka ngabo ubu n'amashuri nashaka yareke reka nanjye ngira icyo nkwibariza wavukanye byose madamu mabuja mabuja nako mabuja ariko uzi ko mukena mugakena no mu maso urabona njyewe nsagute urabona nsa nk'umuntu wavutse ubu wakabaye ntagira ibiciro ukaza gutura iwanjye mu nzu yanjye wowe ntasoni ubaye huta kurongora se amafaranga kurongora burya ntabwo ari amafaranga ahubwo ni urukundo inzu zose ziri mu rukundo ntabwo inzu zose uko ziyarekoze abantu bose bazirimo bafite urukundo ntabwo ari uko abantu bose batuye mu buzima bwiza hafi ya bwose ariko babayeho ubuzima mu by'ukuri bwitwa ko ari ubw'amahoro icyo ni cyo nakubwira burya urukundo nibwo buzima niba nta mafaranga ufite ariko ukabasha kugira ibyishimo mu mutima wawe icyo gihe uba ufite urukundo nibwo buzima wagira ngo wari wakibwiye ko twebwe tubaho tubabaye kirimo kirarota ku manywa genda utankasira we kigihasira wowe kiginga agafilime karacyajyayo batangiye henda kuvuganamo rimwe ku rindi biraherera hehe rero umugabo uri aho gutera inda byaramunaniye yahoraga abeshyira abagore yagize batatu bose byaranze agerageza bikanga ariko yaramubwiye teregagema akanyobwa naragakaranze mpaka nenda kugashiririza barakwereka ku masaha y'umugoroba abagabo bajya gufata irindi muri zana irindi bagiye kuzana irindi bajya gukira inyota kiri inyota shaka kiri inyota mugenzi kiri inyota nawe dore ngawe reka twinywere n'ubundi buryo umuntu apfa rimwe utazicwa n'icyaka
ukiri ku isi kandi upfa n'urutazigira ngo agotomera jambo ngo bagiye gushira icyaka gapime karacyagiye kuri kirebe rero baranywa baravuga koko ngo umuntu apfa rimwe karanakonje koko uzuko kari kumanuka kakagera ku nyota ivuga ndayigenda nari ndashike Ah, irero giye nyikunda kubiburi hana nayishakaga pe. Icyo nicyo nakubwira. Navuye ku kazi nani we nari nananiwe numva renda gupfa. Pe ndakubwiza ukuri. Bonye mu maso. Agiye mu session, vraiment mu ndararo cyane. Ijya vumbi. Ari vumbi gutu. Kuzukuru hakano gacupa kanamanura ivumbi bira bivumba umuntu abagiye acamo hajya hariya. Giye kubwira buri ntaje no kurambirwa imirimo iki? Imirimo. Hari nabandi baje dore ngabo. Muraho muraho ikigoroba cyiza. Ikigoroba cyiza namwe ikigoroba cyiza. Yego sava. Muriwe neza. Meze mute twiriwe neza rwose ntaribe. Yego yego. Hanyuma rero mbabwire. Musore kirashaje kunshira hari rya kuri kasha rijeri igenda. Basigaye baro bagendana. Nduma kuri aka mugabo. Ngwa kuri kano rero wumva uko bimeze. Je ngaho baramenyera. Ya baranzi, baranzi twa twarubatse zina baratuza ibyo dufata barabizi hano baranzi. Baranzi pe. Eh baranzi rwose cyo mfata hano barakize. Ntagara gufata afata babanzi neza rwose. Cyo mfata barakize nakakuroga pe. Hanyuma rero. Professeur yego. Uyu musore Musa. Uyu twari turi kumwe yego. Nuwawe numuvandimwe wawe. Tubwire aha barayavuga. Cyangwa numuvandimwe wawe. Professeur ariko rero tukiri kuvuga. Uzi ko tutazi n'abana bawe niba ubagira niba utabagira. Abana bawe uzaba twereke. Harya ufite bangahe? Baravuga baramutondagira baramutota. Baramutondagiye baramwurira koko kumbe we. Azi ikibazo cye. Ni bangahe hari ufite professor? Rero mbabwire. Zorondiro kanya. Hari igihe nzashaka umwanya rwose nk'abagabo bagenzi banjye, abana banjye mbabereke. Umwanya twe turawuhorana. Nta kibazo pe barajegeka. Bicuparira. Yewe sha abagabo mbabwire. Basanga afite benshi kurya n'atababara. Cyangwa professor. Mugore akuraza hirya inyuma yacyo. Ngabo. Ndiko. Hey, ndiko. Urara he? Baravuga he? Buri munsi sedere kawe. Cyaho gasanga buri munsi ataha yananiwe yenda karara hirya iriya mu mirambizo. Niba umugore akuraza inyuma mu mirambizo utera hanze. Eh, mujugunye rwose umwirukana agende. Ushaka undi? Nge nagushakira ubwana buto rwose. Nyakabigaburiyo. Dore ngabo. Bikira umukobwa buto buto rwose. Usanga umeze neza pe. Bwa gukura muri ubwo busaza. Bukagusazura pe. Ndagakuroga. Ya mutanyicira icyo kunywa muri muranyangiriza mu nzabereka abana. Abana abanyakabiga nabo ariko bigashinyika koko. Niko badaterana imigo. Bagashinyika nibo badaterana imitukongo rero. Nawe ushavuga ko bamutera umugongo muri abana cyangwa nawe umufatira imbere dore ngabo. Baravuga koko. Ngo cyangwa nawe umufatira imbere baravuga. Barayavuga ye. Mutaza mubisha inzoga, inzoga irahenda. Inzoga ni ikintu ngo irahenda. Araho ariko bagenzura babaye karimo karamurya. Ngira ngo yeye. Aranywa arongeranagayo. Kari kari kumurya ku mutima n'agasumburuzo. Amasaha yaragiye arisunika bagombaga bagenzi gutaha murage mureba. Agafilime nako karacyageyo birarangira bite biraherera hehirero. Amasaha arisunitse kuko aragenda arisunika. Yo Musa bari kumwe Musa nkubwire mwana Musa. We Musa nkubwire wowe. Buri muranyumva neza Musa. Wenda nakwemera pe ndakwemera. Ndanagukunda cyane kandi ntagiye gukunda wa mwana. Uri umwana mwiza pe w'intangarugero. Ndanagukunda pe nkukunda nk'umwana wanjye nibyari rwose buriya nkukunda nk'imwe. Ee urumva. Ee rwose. Kubw'ibyo rero mwana Musa. Ugomba kwiga Musa ukiga ntuzigire ucikiriza. Amashuri ukayarangiza urumva. Uranyumva yihe rwose. Kayoga n'agasumburutse aragakuraga. Warangiza kwiga urumva Musa. Gye nzagufasha nawe wifashe ufashe n'umuryango wawe. Uhindura ubuzima. Witeze imbere urumva Musa. Igihugu biteze. N'igihugu gifashe gitera imbere gihindura imyitwarire. N'abaturanyi bose bahindure batera imbere. Kubera ko byose mbikwizeremo mwana Musa ndakwizeye pe.
Yee, nzabikora. Hanyuma rero rero. Kubwibyo ngabo barakomeza ye baragenda. Kumbe barimo baragenda batyo. Hari cyari kibaciyo. Ngabo. Ziri kumukora. Ngabo. Zaramukoze. Shofe genda gake zirimo ziramukora. Genda gake. Reka mbanze ngarure. Yarabanje aravunja amaze kuvunjisha aragarura ibintu aragarura. Yo yawe muragarura imodoka kwari rwawe se uragira nkubwire. Garura humura nange ndahari. Ngarahari. Ndere ngabo. Bamugeze ko arya rugo ariko shebuja sigaye namwizere naye mwari mu mwigisha. Kandi disi uyu mugabo uko bigaragara ntago yari umugabo mubi yenda ku ruhande rumwe. Hari ukugira imishiha yo kubura ibyo ukeneye ibyo wumva ugomba kubona. Bikaba byaguhindura ariko rimwe na rimwe ubuzima hari igihe butagenda nk'uko ugeze ubuteganya. Agafilime nako karakomeje abagenzi kajyayo karakomeza karagenda karisunika ye iminsi iragenda irisunika amasaha aragenda iminsi irisunika ibyumweru sinakubwira amezi aragenda biriruka kuko biragenda ku muvuduko munini twagarutse turi Bujumbura nanone ngabo nk'ibisanzwe musa buri munsi yabyukaga yoza imodoka ariko iyi modoka mwibuke neza ku ijoro ryakeye ibyabaye namwe murabizi nyirawe yagiye aravunja aragarura koko dore ngabo nako yabanje aramukurwa akimara kumukurwa sinakubwira yamukuye nk'agahinja neza kuri iminja zigenda zikamukurwa naramukurwa amaze kumukurwa sinakubwira dore ngibyo byabaye yavunja arangije aragarura yeee akafirime karagiyo karakomeje karagenda dore ngabo barakomeza barakomeza sinakubwira ese wowe ubwo ntiwasazira buri munsi uroza ntago ugirambirwa Erekigira munyakubaho. Igenda munyakubaho erega niyo mpamvu. Eh. Sike. Muzapfa muba hakurondera ibyo wanyu. Mubura guhiga ibyanyu mugakomeza mukubabanyira ibindi nta nisoni. Cyanagura nahaje imbere ko batawe kumukinagitse. Hanagura ntari imbere n'undi wamenyereye kuba umuntu uzo mureretwa. Dore ngaho mwakomeje kongera yamenyereye kuba mureretwa. Ikigore kirawo nawe kiravuga nabi koko. Na wafite ikintu bita umushiha. Iyo afite umushiha shaho. Aha, nakubwira iki. Aga filime nako karacyagiye umusore hanaguye bagenzi arahanagurira hanagura yaramaze gusoza. Umusore yarakoraga ntago yiganda. Kandi bwacya mu gitondo nakajya kwiga bagenzi ntawasiganya. Yarakoraga ntacyo yiganda. Bwacya mu gitondo nabwo akajya kwiga nawe ntawasiganya. Aga filime kibazo byahari abandi yabirenganya asigaye yarabyakiri yumvise ndakubiye ndi kubona kuri muriga wa mwana we yego rwose ntago nabihagarika pe ndakubwiza ukuri eh ntago wabihagarika nibyo ndaguma ndakwibatse ndagira ngo ngire icyo nkubaza mwana muto abantu bakunda kwiga nka wewe abantu bakunda kwiga nkawe wa mwana we kubera iki kenshi usanga imiryango yabikennye ama hanyuma yindi miryango usanga batunze abantu ugasanga ari abakire barahejejwe abana baba badakunda kwiga ndishure namba ibyo shuri badakenera rwose no kubimenya cye ndibaza hari yenda ko imana ishaka kuduha wasanga ari nk'ibyigwa imana ibyira ngo twigishe hariho nibimuga usanga hari nabandi bantu usanga abantu no bumuga ugasanga bakunda imana cyane bakanasenga cyane neza bakayishimira bakanayishimira ku bwo buzima bwa buri munsi bafite ariko imana ntibakize ubwo burwayi bafite ugasanga ufite amaguru ndetse n'amaboko imana yahaye umugisha yahaye buri kimwe cyose ntibafata n'umwanya ngo bagende bayishime ugasanga abo ngabo ntabwo bibuka ko n'imana ibaho ntibajya banayishima ngo banayisingize ariko bajya mu bibazo bariko barayirukira bayisenga bagatangira kugenda bakibuka imana bakayikurikira bagasenga bagatakamba bakabaroga bakavuza induru bashaka imana ibabarira cyo mbona yuko mbireba rero mbona bisa nkaho wagira ngo ni ikigo imana igira ngo itwihere kubw'ibyo rero umuntu nuvuga ati arahiriwe wari wese mbona neza ko yagezeyo uwo mbona neza ko yaba yubaha imana akanayikorera neza ni numva neza ko ari umuntu ushobora kuba aragezeyo gufita no kudafita kuba ufite amafaranga cyangwa ntayo ufite imitungo cyangwa ntayo ufite yemamo nari ibisanzwe
buriya mbona gukira no gutunganirwa ari by'Uwiteka. Shaba mwana we rero. Nabonye abantu benshi bakunda Imana. Nabonye abantu benshi bakunda Imana. Ari abakene. Abo ababoss. Nabakire n'abantu bagezeyo. Bingagari. Usanga mbere benshi batasenga. Naje gusanga batajye bajya no gusenga, bajye no kusengera. Usize impamvu. Jeno vuga ati. Je nacyo nabivugaho. Ubutunzi cyangwa ubutajiri. Ubukire cyangwa ubuherwe. Samazume. Ntagara amazu meza se n'amamodoka. Siko umuntu menyekana cyane. Ntagara uko umuntu yabazwe cyane nkanje cyangwa nabandi. Mutima. Naje gusanga gubirya gukira ari mu mutima w'umuntu. Kubera ko iyo bakize ukagira ibyishimo. Ubaye ubuzima bwiza. Uburiho ubuzima bwiza buri uko bigaragara. Kubera ko hari abantu benshi. Hari benshi kuri iyi si. Bafite ibyo byose ndetse n'ubwo bukire. Ari kugasanga mu mitima yabo mu by'ukuri. Nta mahoro bafite mu rugo. Nta bafite mu mutima. Ugasanga ibibazo ni byinshi byarabarenze. Ariko bari mu ruhame. Ugasanga basa neza bafite bikamwe kose barase kuko bashaka rwose. Mabwiye nakagaragara. Icyo navuga rero kubw'ibyo. Mu mutima wawe. Buryo bukire ni mutima w'umuntu. Ero. Bukire ni ukugira ibyishimo. Ukundo. Ukagira urukundo. Umutima wawe utuje. Ukumvura tuje ukisanga. Imana senga. Ukabusenga wibuka n'Imana. Nge numva ko ari bwo bukire. Kubera ko twe twaturutse ku Mana. Ni naho tuzasubira burya. Umwana aravuga kuko bakumva profesori aravuga ku mwana ra. Sha Musa. Komeza wiyigire sha urambwiye wa mwana urankomye rwose igikwasura kinjombye buriya uracyavuga wa mwana usigaye uvuga ukankomeretsa. Harye ngiye kuzajya nkwirinda rwose. Ngabwo aravuga akamukomeretsa. Agapirime nako karacyageye ukurikira wirebere rero birarangira bite. Uyu ni Peak Production the sound video right there to there. Nogira babwira ngo abandi bantu bari hakurya no hakuno. Aka gapirime muragasanga ku rubuga rwa John K The Light of Africa YouTube ni muri bizo ugasanga. Kwagarutse kuri Centre de Nyakira. Aho bita Nyakira, Centre de Santé Nyakira. Harabari bariyo aho ni mu Bujumbura ni mu Burundi nako. Centre de Santé ahitwa Nyakira. Ni hahandi Ruyigi. Ni Ruyigi se hano kasina hanze. Ariko ni Nyakira kuko ni kwa muganga. Bigaragara bagenzi ko ari mu Bujumbura. Kuri Centre de Santé hari waturukaga yo rinde ni professeuri. Yitwa muri Nyakira yaravuye kwisuzumisha nawe ku giti cyagiye nawe ndi muntu umwe abibwiye uyu mugabo uko bigaragara ko ari maragaruka abagenzi ari maragaruka agenda nta byishimo nabike yafite kandi biri kugaragara ko ntabyo afite kuko hey atangira kwitekerezaho ndongera kukubwira ngo filime kitwa A Boy from Ruyigi uragasanga kuri YouTube channel yitwa The Light of Africa. Atangira kugenda ibuka abagenza amagambo yabwiraga umugore we. Muhanikiye cyacu ni cyagera. Umugore akazajya muremesha agatima kamurema agatima disi byose arimo aragenda byibuka yo. Reka nzuki kwa muganga bamvure. Ubwo umufyataraye ngaho gusa. Aho kugira ngo ujye kwa muganga bakuvure ugakomeza ukabyimba byimba inzu yose ukayibuka. Ukayuzura. Atangira abagenza kugenda byose agenda byibuka. Yibuka amagambo yose ko makome yagiye abwira umugore we. Amucunaguza atajya muha gahenge. Byose aragenda bagenza arabyibuka yo. Birababaza byo biranababaza gufata umuntu ukamucunaguza mwene kari akageni warangiza ugasanga ari we nyiramakosa. Kwagarutse hakuna ahangaha Ruyigi muri ka gasantire abandi bantu bari kujya nanone uko bigaragara hasa nk'aho ari kwa muganga murage mureba rero. Winjira niyinjire. Agapirime karacyageye winjira niyinjire. Ngabo kumbe hari hari kuza ndi. Mama uriya muhungu Musa ndetse n'abarumuna be mu na murumuna we muto na mushikiwe murakaza umubyeyi mura ntacyo rwose twagufasha pe dukeneye amafaranga tuvure none dugiteri baramutse bapfuye mama aramategeko yo ngaha hari amabwiriza ntaga ryo yagenda ntaga ryo ugenda amategeko akora hano kwa muganga umubyeyi uzana amafaranga dugiteri rero reka mbagusigire mukomeze mavure nge guhiga amafaranga nzagaruka nze mbagombore yaragiye kubasiga disi babavura ariko anabasige nkari n'ingwate ngazagaruka ubuzima bwari bugoye kandi bwari bubabaje undi nambwiye ati nibuze kuvugisha umudogiteri mukuru ariko wabasiga nta kibazo yo birababaje yo birababaje disi bitewe n'agahinda yo murage mureba agafilimi nako karacyageyo birarangira bite birahirira hehe rino murage mureba yo birababaza disi birababaza byacu bidatinze muri ka mwanya twagarutse na Bujumbura wa mugabo ne yavuye kwa muganga yamaze kumenya ibijya mbere
ubungwe magambo yashize vuga. Yashize vuga. Umugore araho yibiri yari mari kurira imisatsi y'amashovari bajya biyongera ku mitwe arimo arayitegura neza. Ya imisatsi y'abazungu. Yarimo arayitegura rwose yari yakiriye. Yaje kumenya neza ko atari ufite ikibazo, hari ikibazo ubwo barahazi. Mugabo nawe yaraje wiriwe mugore wiriwe. Gikundwa akazi umeze ute? Ndi kwitegura imisatsi yanjye ngo nama wiki, bazita perike. Ndingira muri ka gatabi kaje cyane buka kwa kabujitse. Ah sigeye shafte kinyabupfura kuva yamenya kare wenyere ikibazo ngo nagiye gutumura none nibutse kwamuje gutumurira mu cyumba yego. Natagwira hanze. Hanyuma rero. Mugore. Nari mfite cyo mvira nshaka. Uzi igitekerezo mfite nagira ngo tuganireho. Kandi n'icyo kuri ku izina ry'Imana. Ariko nambabarire rero. Ukemere sibyo ndagusabye. Ariko mukundwa nawe uraze tuze ndemere ikintu ntazi. Nkikimbwire numve. Ndashaka umwana urabizi ko nshaka umwana. Ibyo rwose ni bidakuka. Umwana turamukeneye muri uru rugo. Iyo urabizi neza pe. Hanyuma rero. Ndashaka umwana pe. Ntago ugenda abaho nafite umwana. Kandi urabizi. None mukundwa. Byabyo ugiye uza tukajyana gusenga ku izina ry'Imana. Kubera ko Imana nta kimwe kinanira. Nta na kimwe kidashoboka ku Mana. Imana izaduha umugisha tubona umwana. Tugende Imana izadukora ibitangaza duhereza umwana. Imana niyo iri kumbwira. Niko. Kandi Imana niyo iri kumbuza kubyara ariko mwabaye mute. Niko wabaye ute. Imana kandi ariyo yangiza. Ahise ahinduka. Ngo ariko mwabaye mute. Gero wa mugore nkubwire. Umuntu yo gukura kwiteka. Umuntu yakutesha agaciro gutya. Waranyuze ukajya kumuhiga umushaka hiki. Nimvira. Ubwo nkawe utekereza uti. Ugasubira ukamwiruka. Ubwo bwenge imuka. Ubwo bwenge bucuramye bukura hehe. Iki kumvira. Ntabwo ibyo bivamo. Iyo Mana yawe yireke. Mbabare abazi mukundwa niba nkukomerekeje. Mbabare ndagusabye kutsura ry'Imana. Twumviye dufise. Kasha kuba mufinafiki. Nikomeza kuzamugenda mukinakina hejuru y'imitwe y'abantu. Nanabiretse ibyo nagiye kukubwira. Ndabiretse. Ndakubwira ikintu genda nakwiyemye. Hani sonerega giye uzumbwira ibintu umbwira ibintu iyo mana yawe yaratangiye kugutidimanga ndare ngabo kwagarutse kuri ya musore hakuna hangaha yarigaga amasaha yose akarembo karagira kati wowe uranze imana yanjye ntacyo naguhisha unzi imbere n'inyuma abanzi banjye urabazura bandinda ari abagenda bandyanira inzara ndashaka kugira mbashe kuba nabo mucyo kugira ngo igihe nzaba ntahari ndashaka kuzaba intangarugero mu bandi ngo ashaka kuba ikirore ngo yagira ngo bagenza mukure kure ariko igihe azaba adahari azaba intangarugero mu bandi icyo bisobanura ngo yagira ngo bagenza b'ikirore yagira ngo abe intangarugero ikirore mu kirundi mu kinyarwanda bakita ikirahure miruwari nyina arongera ahamagara musa yari kwiga mama nisa mama umeze ute mubyeyi nkashareka nta kigenda mwana musa bari umuntu ari wawe basigaye kwa muganga n'abatanzemo ingwate amafaranga atabonetse nago nabakuraho nagiye guhiga imirimo ndahiga none habaye iki mama rero nkubwire dusenge reka dusenge nta kundi uwiteka wenyine ashobora kutwumva kandi akatugirira impuhwe uyu mwana bagenzi arizeraga ari umwana w'umukristu wizera yarizeraga pe yumvaga imana ariyo yakemura ibibazo byose nta kindi ajyaga yumva bagenzi nk'igisubizo kubera ko we ntiyakoraga n'aha yahabaga kubera ko atazi uburyo yagiriwe neza kuhagera mana iri mu ijuru mana waremye isi ndetse ukarema n'ijuru mana waturemye ukaduha ubuzima wowe utanga ubuzima mana niwe mudogiteri wa mbere kuri iyi si nta wundi kuri iyi si utari wowe niyo abadogiteri baho bameze bate mana twizeye neza ko mana ushobora kuvura abantu n'indwara zose baba barwaye mana ndagusabye barumuna banjye uzabafashe bazabashe kuba babaho igihe kirekire mana ndagusabye kandi ndagushimira mana nanjye ndagusabye barinde ndetse na se waba hari ubarinde umurinde amina avuzemo nde avuze nde umusore araho arangije mama rero nkubwire turasinze
Nema wana ugia zota. Uri mura cheka uri ya azigira garuka. Wana papa zota. Ubona data azagaruka buri ya. Nuko musenge. Bana banje mujye musengera so none se ko twabanye funzwe ushora gusanga yandi ari muri gereza baramufunze ari maboko yabandi musengera ari ugasanga rera giye kuduhigira tujye tumusengera ariko afise abandi bagore cyangwa ugasanga afite abandi bagore abandi bana ari impamvu atajya tekereza kugaruka none wumva uri amuga badukunda dukunda ntabaza karaba yaba dukunda ntihagaruka kareba nabana be mama ntukabimbwire akananza n'umunsi umwe gusa akanagaruka niyo agaruka n'umunsi umwe wonyine akagaruka ariko adukunda abaye adukunda yagaruka nabiwe agakunda abana be none bigeze uba nagaruka abana niba bagwara akabagwaza abana niba akaba barwara akabarwaza urumva uri amuna dukunda koko mama uvugishije ukuri nge ntuzogere kumumbwira ntago twazongera gusenga rubaye uri kumusengera gihe nago nabyemera imana ikure mwicyosha furiwe mwana wanje musareka dusenga imana rwose gukureme ibyo bibi byabyo ni satani kugutera mwana wanje wanje ngo ni satani kumutera mama ndagukunda yo bari bafite ibibazo kandi by'indenga kamere Musa ndetse n'umuryango we bari bafite ibibazo bagenzi birenze ibikenewe ariko kugira ngo bazabyikure mu byari bigoye nta wamenya yendu witeka naro zicyagena nta wamenya murage mureba niba rafite mu cyaro babaga barata agahora avuga ngo papa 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 ariga naniston ubundi wone umugabo bwo kugenda gata n'abana be nta nahindukira ameze nk'inzoka inzoka y'imbere be nako imbarabara imbarabara zimwe zigurukira kuntuza nta nagaruka hagira ngo bagiye ikoma yanyereyeho uske gawo usore bagenze aragerageje agerageza gushaka kongera kwiga ariko biranga yarababaye by'akataraboneka ndetse tanabireka kandi ibyo byose ngo bitewe n'uko nyina ngo asengeye se kandi akibagirwa nawe n'ubundi ko akozwe muri se hari igihe ashobora nawe kuzagenda ntagaruke ariko nanone birababaza kugira umubyeyi bagenze ugenda ntarebe inyuma twagarutse muri rwa rugo urariyo amaze kumenya ko we ntacyo yikeka ati doga doga uyu nasigaye azayishinyikisha ngabo ndakubwiye ndakubwire rero ngabo mari pashe ngaho mbwira rero ukundwa nkubwire cya gitekerezo nari mfite buryo ndakirambanye nuko nari narakaye ariko ubugabo uti subira buryo bwa rubuga ubyara ubuga pe kugira ngo butabyara ubuga rero ndashaka umwana inzira ushaka ko ndabicisha kandi inzira ugira ngo tubicishemo ntago yakunda pe ndakurahiye pe ku izina ry'Imana iyo mana uvuga iyo mana yawe ujye umbwira kandi namaze kuyirahira yakabaye inkunda ntago yakabaye yarangize gutya iyo mana niyo yangize gutya kandi abakene barahora basenga iyo mana amanywa nijoro uzi ikintu bakorera ibimuga abandi babana n'ubumuga bahora bayisenga uzi ikintu bakorera umva ubuse ntabwo bumva ko itabakiza ubwo burwayi cyangwa bakiza ubwo bukene bwabo none uragira ngo dukore ikiriro aha ubajije ikibazo cyiza nk'umugore mwiza pe tugende ku mupfumu hari umupfumu nzi neza hari abamwita rudagara aratuvura pe inde umupfumu nde ku izina ry'imana abapfumu babishoboye umupfumu nzi yitwa rudagara pe rudagara ehe mba nkubwire rero njye nditeguye kandi meze neza mu mutima wanjye kuba nakwemera nkatandukana nawe njyewe twanabana igihe cyose ku bintu byose ariko byazagenda neza ku izina ry'imana ariko njyewe uzongera kumbwira we n'umunsi n'umwe ku bintu byerekeranye n'abapfumu nzagupfumura iyo nda yawe umugore ko yarakwera kumbwira iby'abapfumu nzagupfumura iyo nda yawe mukuru jya kuri ibyo bipfumu byawe by'ibidogiteri icyo cya rudagara cyawe kiragatsindwa njye nkwiyame ngo ajye ku mupfumu witwa rudagara njye ntabwo njye nsenga bya bayani cyangwa bya dagoni ibyo bya rudagara byawe biragatsindwa genda toka imizimu mibi unzaniye imyuka mibi hano mu nzu njyewe mu nzu yanjye nta soni njye kanda kiyame nta n'isoni rigajya ifite umugore bagenzi be babaye ndetse na sekubabara murage mureba umugabo ngo aramwe disi ngo bajye amapfumu kandi ntabwo abishaka bwarongeye buracya uru rugo ntabwo rwigeze rugira amahoro habe n'isegonda na rimwe kubera ikibazo cyo kubura umwana benshi barujemo baragenda abandi barubuzamo bagenzi barugumanamo n'akababaro hari n'abandi bakirurimo bagenzi bitari ubushake kandi wari wese ari umukozi
tukamwenye mwenye avuga se ibyo nibiki rwesa mwana muto bimeze bite yasigaye aseka rwose kuva aramenye kare wenyiri kibazo ariko yibeshye nka ariko no guseka disi niba babita babaseka n'imbere ka abababaye musa hari cyo nshaka kuba nakwibwirira mwana nshaka kumbwira kumbaza hewe ya ntari bindaje umbwire cyangwa mbaze byose birashoboka wari cyo nshaka kukubwira mwana yaramaze bagenze kuba nk'umwana wo mu rugo buri kamwe kose baramaganiraga n'abaritsi bakajya n'inama ariko na shebuja nyirabuja ntabwo bajya kubakorana ari nawe profeseri we musa rero kumbwire ndakumva cyane nshaka kukwibariza nagira ngo ngire icyo nkwibariza musa wewe uremera ko abapfumu babaho ujya wemera neza ko abapfumu babaho n'abakonikoni wemera ko bavura wemera ko banavura se yego ndabyemera nemera ko babaho ndetse nemera ko banavura ni gute rero ni wemera abapfumu ni gute rero wemera abapfumu kandi uvuga ngo wemera n'Imana ubona kwivura kandi uziko nayivura ni gute rero musa rero aho ngaho yuko ndabyizera neza ko Imana aremye ikibi musa kandi agira amagambo shaho ukayisenga yuwemeye Imana kandi ukayisenga n'icyizere yagukiza Imana nayo ubwayo iragukiza atarakimutanze atarak nta nicyo utanze nta nicyo utanze mu gitambo Imana kubera ko Imana ibikorera ubuntu kubera ko dukunda wizera shetani ariko iyo wizera ikibi satani nawe yagukiza yego rwose satani yagukiza ariko aho bitandukana Imana na satani rero Imana igukiriza ubuntu ariko itandukane nta n'igitambo ariko satani aragukiza yagukiza kivyiwe nivyo umwanya muto cyane ariko ibye n'ibyigihe gito bifite ingaruka nyinshi ndetse n'ubusabe bwinshi gute gute rero musa rimbwire mwana bimbwire bikora bite ibyo bintu byose ariko musa kufite ubwengesha warwanawe mbwira shaka ubu wizera shetani niba wizera satani n'urugero ufise ingwara muri wewe ukaba urwaye yenda zose ziva kwa shetani izo ndwara zose urwaye ziba zaravuye kwa satani akakohereza izo ndwara utakaza umurongo kugira ngo utakaze icyizere cyawe ku Mana yawe ujye kwa satani sibyo umaze kuva ku warangiza waturuka kwa satani rero kwa shetani ugasubira kwa satani ukava ku Mana yawe satani akongera gukiza za ndwara zawe uko niko ikibi gikora ariko nyuma yawe ikindi kintu muri wewe yindi esprit muri wewe hari ibindi byiyumvire biza muri wewe bituma ukomeza kumva satani kare uzagukomeza kugenda gufasha ugatangura kubona ibintu niko biragenda neza ukabona buri kimwe cyose kigenda neza kubera kuri gufashwa na satani ukumva neza ko satani ari ugomba kuvura kwa wa mpfumu ubwira asubira kuvura ukongera ugasubira kwa satani kuri uwo mupfumu kugira kuvura ibyo bintu by'imyuka mibi hagira inshuti yawe igira ikibazo ugatangira kugenda uyibwira kubera ya myuka yaba ufite yo kwiyumvisha neza kuri uwo mupfumu avura izo nshuti zawe zose ukazijyana kwa satani azogufasha ukazibwira ngo satana uwo mupfumu azabafasha ugasanga cya kiri kiri kugenda kigukoreramo gutyo gutyo n'abarozi rero nubwo bareba buriya abangiza iyo uvuye mu Mana buri buvuye mu burinzi bw'Uwiteka wagiye nanone mu gicucu cyucu cya satani kuko usanga ufite ingorane nyinshi cyane mu buzima bwawe niyo mpamvu ubona uhorana ibibazo byinshi byinshi mu buzima bitajya birangira ukaba uhoraho utajya wishima kubera umaze ubwawe kwiyangiza wamaze kujya ahantu utazigera ubona amahoro ni gutyo wiyangize wagiye kwa kuba wagiye wamaze gukuramo Imana muri wowe iyo Imana irakureka ukagenda kugeza iyo uzabonera neza ko ugomba kuba wagaruka ugasaba imbabazi ikakwihorera ukagaruka abagenzi bwami bwayo rero nicyo gituma usanga umuntu yajya ku mupfumu usanga ubuzima bwe butagenda niyo mpamvu ubona umuntu ajya ku mupfumu ugasanga buri gihe ahura n'ibibazo byinshi bigenda bigaruka byisukiranya shetani yamushyitsemo ni kubera ko icyo kibi kiba cyaramugiyemo nicyo gituma usanga nk'aba bonsi ntabwo usanga abakire benshi usanga badasenga usanga ntibasenga nyine bafite ibintu ariko si ibyo bintu byose amazu meza ariko nyuma y'iyo mazu yose amamodoka ibintu byose byiza bafite usanga mu mutima wabo ugasanga nta mahoro bajya bagira mu mitima yabo ntayo bigeze bagira nta n'amahoro nta n'amake yego rata musa muri urambwiye wa mwana we komeza ukora ibyo wakoraga ariko warwana ufite ubwenge ibintu by'ibinyacyaro bigira ubwenge kuko nk'iki ngiki kiba cyarabonye ubwenge bungana gutya kibukugiye genarabubutse muri uyu mujyi haravuga koko aridoga bukajwe dore ngabo byaragiye biranga bimaze kwanga umugore nawe araho kwiyumvisha neza ko
yajya ku mupfumu kugira ngo abone umwana ntago birimo biraza kandi umugabo n'ikirwaye ntagakizi aga filime nako karacyajeyo kurikira wirebere rero birarangira bite biraherera hehe rero bita ishiya wapi fatiliya sinema mukundwa rero nkubwire mukundwa sha ndakumva avuga dodora Iregana uko ahise ukomera ukurakara agiye buriya nari mfite ibiteye igitekerezo. Diamond cyangwa cyo cyambere gikuri mwakica nyine nakajure nakabanda. Bavuye mu kwa Satani. Ibyo byana byose ugenda ubona bibi bibandi n'ibijura gica n'abantu babyaravuye kwa Satani. Ni byana by'ibicirira. Bavuye mu kwa Satani. Byana by'ibicirira. Yi. Ni byana rwose bagira ngo ibyo mpe. Aravuga. Ngura aravuga koko. Agafilme karacyageyo. Bantu murage mujya guterenda musenge musubira imana mukore byose imana iba abana beze ndagira nkubwire ariko ikintu ngiye kukubwira uzakigira ibanga mugore ntazagira undi muntu umwe ubibwira kizaba ikintu kiri hagati yanjye nawe kizaba ibanga rikomeye ibanga ritangiye kuntera ubwoba ibanga ry'ubutameneka icyo ni ikihe rero kimbwire numve ntubwire umbere mukundwa ngiye buriya ndagukunda ku zina ry'imana kandi ndanakwemera pe Ariko ndagusabye n'ukuri ko imana ndanatakambye ndapfukamye ndubamye. Nkuramo runo nkuramo kino kigayiro. Subiza ubugabo ndagusabye rwose subiza ubugabo pe. Ngira mu bandi bagabo nkuramo kino kigayiro rwose ndagusabye nkuramo iki kigayiro. Subiza ubugabo. Ukundwa rero ntage kigayiro wakivamo muri buriya buryo n'ukuri ko imana. Ujya kwa Satani. Ujyana ku bapfumu jyewe. Oya ntagara abapfumu mukundwa mfite ikindi gitekerezo. Urumva. Urayo byumva gute turamutse ugiye ukaryamana na Musa uri amuhunga akagutera inda kubona ari gifite ikibazo uri muzima tukarira ko kanda umva nkubwire rero mpana yese nijoro ndege tukarinze tukamushakira gatike k'indege kwiga ku Rwanda akajya kwiga amashuri akazasoreza handi ubyumve rega ndikubwire ibiri ukuri ku izina ry'Imana garuka subira ku gatumba yazagaruka agiye wabo mu cyaro hano mugiye bahagaruka iki umwana tugasigara ari uwanjye nawe tukamusigarana tukamurera nkongerega nanjye nkagira mami ijambo mu bandi bagabo ari gukansubiza umugabo ibyo byaba ari ibanga ryanjye nawe jyewe nawe turi babiri ukansubiza umugabo rega nzirega mama nkaho ndi igice yes na yama umwana umva tujye muri orofilera tujye gushaka umwana mu bigo bigirire abana b'imfubyi ndarera ku izina ry'imana n'imbere y'abantu nzabigira ibanga ariko sina ryamana na musa ndagukunda pe nzanagukunda mpaka mpfuye ntago nzigera nkwanga ibyo bitekerezo bya musa nkwiyame rwose ntago nkwiyame pe nkwiyame nkwiyame kuzamuye ijwi kandi tujya guhiga umwana tukamukura mu bigo birera abana b'imfubyi uzi uko babyandika barandika mu gitabo bafite itabo bandikamo bakandika abantu bose ntabanga bagira abo nibo batangira kugenda badushyira hanze bakatwandagaza batuvuge rega bwa n'ubundi cya kigayiro ndimo ndakwepa kiriya kigayiro kiriya kisebo cyahita kigaruka gerega ntabwo nshaka umwana wari wese nshaka umwana ufite ubwenge buriya hari igihe ubona umwana uri smart ufite ubwenge ubwa musa kiriya cyana kigira ubwenge ntukirebe kuriya urabyumva neza kandi uwo mwana nawe wakwishimira umwana ufite ubwenge ntange nzagukunda mpaka mpfuye ku izina ry'imana ntabwo nzigira nkwanga nta na kimwe nzigira mpinduka umva ni igihe ubwanjye ubizi kandi ubyemeye ngo rero nkubwire ubona jyewe nkanjye nkajya gukora imyenda yanjye nkiyamburirega uriya mwana w'umusenzi akamburira wuntuza kuki ushaka kugira ngo nteshe agaciro unsuzuguza ntabwo nabyemera ibyo ngibyo rwose byibagirwe umugore araho ariko disi ibyo ari kuvuga bijya gusa nk'ukuri ariko ubusabe bw'uyu mugabo nabwo bujya gusa nk'ubushake warakora iki nawe ntabwo aramenya ngo biragenda bite birarangira bite biraherera hehe yu murage mureba rero kumera kwereka muri aho ka mwanya wa muhungu musa yazanye amazi azana nyirabuja akomeza kugenda yibuka bagenza uburyo yararimo aramubwira ngo musa ibiki n'ibiki amatike amutere iki n'iki amuhe nuza nuza na nuza n'intuza azugaruka asubira ku gatumba byose bagenza umugore ahantu aryamye ku meza mu gitondo cya kare arabyibuka umwana azaba ari uwanjye kirimo urabyumva neza nisubiza akanyabugabo mu bandi rega gerega ni kureba imbere hari uriya ruswende rwavuye mu cyaro ntazi mabuja bwakeye atamaga cyayi nakuzaniye byose cyamumennye ho amazi toka mbere yangu wowe
kuva waza muri no rugo wambujije kuba ho wambujije amahoro waje mu muryango wacu mera nka uri diamond ske yabaye nki diamond waje kuba kasira buriya ngabagabo bararyaye imbwa zikishyura DC kandi nahantu zishyurira buriya abandi ngo bararyaye izindi zikanaburara uyu yari marazira DC byaha tigeza akora atagezemo no ruhare ari marazira kababaro ndetse runo rugo rufite yatigeze yifuza ngabo yarabyutse mu gitondo ajya ukazi nk'ibisanzwe yagiye kugenda hura na Musa ahura na Musa yatose aramwitegereza aramureba undi naramureba dore ko bareba none Musa habaye iki wabaye iki Musa ni impanuka zabaye DC ari umwana mwiza ntagarigana namazi nshidutse yamenetseho eh okay yari umwana mwiza bagenza ufite indero ufite imico yari afite imico yejo hazaza yari umwana mwiza w'umukristo usenga agapime nako karacyageyo ajya mu DC akabaro karagenda karamurenga atangira kugenda yibuka gahinda DC nikica gasiga rwose gasiga muki atangira kwibuka ka flashback atangira kwibuka bivuye aba mu cyaro ko yavuye wabo dufaranga twose akadusigira nyina kandi uyu munsi nyina nanone akaba agifite ibibazo bikomeye bitigeze bikemuka byose bagenza aragenda arabyibuka arimo aragenda abyibuka hwara aho ngaho atangira kugenda yibuka kuva ku munsi wa mbere yagera hano kwatigeze afatwa neza bakomeje bagenzi kumutotaguza ndetse bakanamucyurira atangira kugenda yibuka ibyo byose by'uko bamucyuriye muri byinshi bamubisha ko atari ibyase atari ibya nyina byose bagenzi arabyibuka hari icyo wabitseyo akarefu karagenda karamucanga murage mureba arimo areba ukuno mugore ukuno atigeze mbere umugore mwiza mu buzima bwe ibyo byose arabitekereza naha ngahari nubwo ahisha bagenzi uriya mugabo ntago yari ariho yishimye byose agenda byibuka ubwonko bwaragiye buramuha buragenda bamusubiriza inyuma byose aragenda arabireba byose byagiye byose bagenza uko aragahomera munwa agenda yibuka byose byagiye abona by'urucantege bitigeze bashobora kuba byamufasha gutuza byose arabyibuka ari aho ngaho byose byamunyuzemo arababara agahinda DC burya ngo ntago kica agasiga ngo kagira mubi rwose karashenguha dore ingabo ndambiwe kuba hano yo yararambiwe ndambiwe kuba hano yararambiwe mana ndabizi ko ari hano wowe wanshakiye hano kandi ndabizi ko wahanshakiye ufite impamvu yo ndagusabye mana nshakira handi ndambiwe kuba hano yo yarababaye ahantu ntabwo nshobora kuba nashobora mana nyagasani ndagusabye nshakira ahandi yo yarababaye agahinda DC karagenda karamurenga yaramaze kuharambirwa akeneye ahandi hatandukanye n'aha ngaha mana nkura muri iyi nzu atangira byose kugenda byibuka yibuka uriya mugore yabwira ngo kuba yagera aha ngaha ngo wirebere ubuzima ngo ntibirangira birahera hehe We also the sound video library the production there to there. Yose kuye nabyibuka katigeze ndamahoro muri no rugo. Byacu bidatinze barakwiye kugira muri bwa kamwanya. Ari gusaba imana y'amanywera ko muje risunika. Imana yamuze nyene kubwa impamvu bwari bukiye amaze gukora ibya mu gitondo. Ari kugabana baraye magaho. Gerageza dushobora kuba yabuze yacira ndetse abona nayamira. Bitekerezo byose hayi mugore umugore yagiye arabyanga binazo abirenze idirishya. Kandi ni imana yakabayizera ntago ari kwizera kibaho. Ndetse n'umupfuma ashaka umugore ntamushaka. Ntumwana aja kuva kwa Musa umugore ntamushaka umugore yaraje mu gitondo ngabo mukundwa rero kubwire kubwire buriya basi navyemeye nge namaze kwemera ubusabe bwawe umbwira ubusabe bwanjye wabwemeye yo mbega umugore mwiza ashahura umugore rwose gitangaza ngo yaramaze bagenze kwemera ubusabe kumara kwemera ubusabe bw'umugabo we ntagaze ngo yemeye ubwo kujya ku mupfumu cyangwa ubwo kujya kwa Musa ndeka turebe ibyira mugore yahisemo niki ntago turabimenya yaba harira Musa Musa sha yewe sha ngwino sha kibondo ngwino yego yego ngo ha ngwino nkubwire sha baramuhamagaye barahamagara ngabo Musa nawe yaraje mwana muto rwose Musa rero umeze neza sha yego rwose hanyuma arisetsa Musa rero nkubwire ukunda umugore wanjye oya ntago mukunda pe nako umukunda ntago mukunda eh we wanga umugore wanjye sha oya nta nubwo mwanga ariko birimo hagati no hagati
kubera nyine uramwangarira oya rwose nako mwanga pe naba nkubeshye ndumukunda ntunda mwanga ubwo se harimo iki ariko jana wa mwana rwose uri cyo ntuza rwose narindi kugukinisha nako hari ikintu ngira ngo mbashe kuba nakwisabira mwana muto kandi mu ndagusaba ndagira ngo ukemere ndi kumwe n'umugore wanjye hano ni ikintu kandi gikomeye kandi kinoroshye ndagira ngo ngushakire uburyo wazajya ukajya kwiga hanze ngushakire agatike n'ibindi ujye kwiga hanze bisaba amafaranga menshi ariko cyane amasengesho yose wasengeye bagenzi muri uno rugo wa mwana we imana yamaze kuba yayumva bigiye gushoboka rero ibyo wifuje ntago ndabyumva neza ibyumvikana rero kugira ngo bishoboke ari cyo hari icyo nagira ngo ubashe kumfasha nibiramuka bikunze nzagerageza cyake nta buryo byakugendera neza urabizi igihe n'umugore wanjye hano muri uyu muryango dufite ikibazo cy'uko nta mwana muto tugira waraje usanga nta mwana uhari yego rwose ndabizi kubw'ibyo rero uramutse ubyemeye ukaryamana n'umugore wanjye mugakora digidigi ukamutera kuri digidigi mukabona umwana nahita ngushakira itike rwose y'indege ugahita ugenda ukajya kwiga pe nkanakwishyura n'amashuri yo hanze rwose naguha amafaranga aguhagije azatuma yiga neza rwose nta n'ikindi nta kindi ngusaba urabizi ko nagufashe buri kamwe kose wa mwana wa rwose naragufashije buri kimwe cyose wansabye nandi gusaba kumfasha ikintu iki kimwe cyonyine icyo cyonyine ntarare umugore nda urimo urabitekereza iki uremeye cyangwa emera ndebe ukuntu nanjye nakwigira nyakubahwa rero nkubwire gutangira nyakubahwa mwaramfashe ndimo ndabashimira pe ntabwo nari mfite aho kuba mwanzanye hano mbonaho naba mwamfashe nk'umwana wo muri runo rugo ndabashimira iyo muza kuba mutaramfashe muri kiriya gihe nari kuba ntameze gutya kuri uyu munsi ntabwo mbizi hariya nari mutanamfashe ntabwo nari kwiga ngo mbe ngeze n'ahangana ari ngeze mwaransunitse ariko icyo murimo muransaba rero mbabwire babyeyi ibyo bintu rwose uwiteka ntabwo yabyemera n'icyaha nubwo nabona iby'isi byose n'ubutunzi bwabyo byose ariko bitanyuze mu buryo bw'uwiteka yemera ku izina ry'imana byaba birimo naba mpfiriye ubusa pe naba nzize ubusa ibyo sinabyemera rwose ntago nabikora ndakurahiye mbabarire ndabasabye rwose ntago nabishobora ntago nibyo nagufashije byose wanze kunterera umugore nda ngaho uribyo nagufashije byose wanze kunterera umugore nda umugore araho bagenzi arimo arareba n'ubundi yabyemeye atabishaka kujya amapfumu bye ntigeze abyemera none n'ibya musa yemeye musa narabyanze urugo ruracyarimo ibigeragezo kuva hasi kugera hejuru bizarangira bite rero musa yaranahagurutse arigendera niba batamushaka mu nzu y'abamureka ariko akora bamukoresha ibintu by'imico mibi n'uburaya kandi urugo wasanga urimo satani kandi hari ingo usanga zirimo satani nanjye ndigendeye n'ubundi numvaga bitanandimo kwamburira ubusabwa nakubwira agafilimu bagasanga ku mbuga za John K The Light of Africa YouTube ya John K ariko wongera unamenye neza ko kuva ukimara kubona kano gafilimu mu minsi mike ugomba kujya gusacinga Peak Official kuri YouTube nanone urahasanga Peak Production ndetse n'ibindi biganiro amafilimu nayo yose aya mazungu ndetse n'ibindi Detective Investigation Action Love Story yuza kuba utari ahangaha umugabo wanjye ntabwo ari kugira ibyo bintu by'ubugoryi abatekereza byo kumva ko njyana aryamana nawe okay nigiye noneho uri kubateranuza ejo nigewe ngabo yaramubwiye ukamenya ngo love stories Peak Productions are there the king of the kings action ugiye wakimara ubwo urimo urajya hehe urimo urajya ngererekera mureba ako no bangaha aho kugira ngo umeze mbi hano cyangwa ndyamane n'umuntu umeze nkawe byarutwa n'uko najya gupfira mu muhanda ngewe mu muhanda ngapfira mu muhanda nanezerwa kuri umukirisitu usenga kumbe nibyo uba urimo urigira mwihisha mu ruhu rw'intama kandi muri ibirura genda hoshi
ndagiye nyine uri murankanga ubwira ngo giye ntandero mfite ngabo nta nisoni unangire neza kunijyanye n'irago n'agatimba kubagenza karakomeje karagenda ndongera kubwira ngo bakise a boy from Luyigi naga filme ka John K yagakire mu gihugu cy'u Burundi uyu muhungu ibera muri Australia aga filme karacyakomeza ubuzima bwari bugoranye koko nibyo kazoza kumana witeka no buzejo ejo hazaza ho umuntu izi ngorane z'umuntu ni niwe uzi ibibazo umuntu abafite kandi ngo bazagira neza umunsi umwe uyu mugore bagenzi arakomeje aratekereza araho ari mu rugo ariko umuhungu bamuzaniye yagiye yakuyemo agatelefoni arakareba arangije aratekereza yandikamo ijambo yandikamo Musa arangije arahamagara arahamagara akanimero kandi ka Musa agiye kumubwira iki murage mwumva rero reka twumve yararamureba aritegereza bise nk'uyu mugore yanyirukanye mu nzu yaranshaka iti bajye bareka kunkasira ku manywa yego Musa ndagusabye Musa ugaruke mu rugo umugabo wanjye yanyica asanzwe udahari ku izina ry'Imana mushaka undi sinshaka nabivuyemo Musa yadusemire inuzu yadusemisinde iki kiginga kiranankupara Musa ndakora iki kwera no mugabo ko nabura Musa ari bunyice kandi mugabo wagira ngo Musa rwose ari ukuntu bajye bagira akamupangira ku kantu za yahengetse namubura aranyica pe wagira ngo bajye bagira akamupangira ku kantu za yahengetse aranyica Musa mana Musa arongera arahamagara kumbe Emma ntagariwe ni nyina wa Musa Musa mama sawa hiye Meze ute mama mwana wanjye byarushaho kugenda bisa nabi sina ry'Imana nabuze amafaranga abana banjye bari kwa muganga niho nabagwatirije ndagwemerewe nabi mwana wanjye niba ari cyo wabona ugurisha basi gurisha abana barugwaye bameze nabi bari umuntu abaye mushiki wawe ndetse na murumuna wawe bombi kandi musaratekereje bagenza amaze gutekereza nimero asa nk'uyikura ku gutwi ho gato arabanza asa nk'ushaka guhumeka ho gato nimero nuri yari kiriho murage muriba yabuze igisubizo aburacira ndetse abura nayo yamira ndakora icyaha ntuzigera ukora icyaha yabonye mbona none dore ngawe Musa araho ngaho yagize gutya havamo ba Musa bika Musa ka kadayimo ndetse na kanika gatagatifu Imana igufasha ngo Imana iba yagufashije kagwa buri kamwe kose Imana izakwereka indi nzira yagenda ubikorewe bikimara Imana yaguhaye buri kimwe cyose inzira ya bugufi bw'uburyo wabona amafaranga wagenda ugafasha barumuna bawe nta n'isoni ariko Musa haje bwa Musa biri kamwe kakadayimo ndetse na kareka gatagatifu reka kumvira musenze ukubwira ngo ibintu byose ni ibyaha abantu uko niko Imana itanga reka nta n'isoni genda ubikore nta kiri bube kamwe na kadayimo na kareka gatagatifu ntuzigera ukora icyaha nukora ibyaha uzavuye ku Uwiteka ibyo byose ni ibigeragezo biri guturuka ku Uwiteka byitwaremo neza Imana izapfa izaguhemba aya mafaranga nawe wayaronka ayo mafaranga nubwo wayabona ntago azigera kubera umugisha ndakora iki mwoka byaramo umutwe wabaye magatogo ufite aho kujya kuba uri mu muhanda uri murangara wabaye imbobo iyo mana yaguhaye ukubaho ubyikuyemo urumva utari ikimara nta kiri bube kugenda ukagira rimwe ukavuruga ukareba ukuntu wagira ukigenza ukabisoza ukigendera ukabona amafaranga ukajya hanze ukajya kwiga ukabaho neza hanze nyuma y'iyizi ukava muri kino gihugu cyanduye yarongera ahamagara nyina murage mureba yari afite utudayimoni turi twamonegeye kamwe na gatagatifu kandi na kadayimoni mama Musa mwana wanjye hari inzira ashobora kuba nabona mama nakuramo ayo mafaranga ariko nagira ngo ngire inama mama yego mwana wanjye kora ibishoboka aba atari inzira nziza nayikora hari uwuzigera wica mwana wa hoya hari uwuziba se hoya urabizi koso yabataye niba nta muntu ugiye kwica ukaba nawe ugiye kwiba niwerega mugabo mama nsigaranye hano mwana wanjye genda ubikore usa n'amafaranga ku izina ry'Imana niba ari ukuyakorera yakorere pe kuva mama bimbwiye kangere nyakorere si umwana bashaka iyo ndadayimutera pe ngabo abitekerezaho gusa umwana bashaka iyo ndadayimutera pe ngiye rwose amafaranga ndayakeneye ku izina ry'Imana ihoraho gusa nabaho nafite amafaranga yewe
rekanya shaka bari umuntu banje bavurwe uyu musore rafite ibigeragezo bagenze by'ikirenga umutima umwe uramugira inama undi mutima dizoka mwangira umwana no mu Kristo bumva neza bagenze ko gomba gukora iby'Imana ishaka ariko ibigeragezo by'isi nabyo birimo biramuganza Jeremy yafata umuhanda arongera subira hahandi kwa profeseri hamwe yabaga uyu mugore nawe yamushagaga musanga agaruka ariko musa yari yivumbuye nawe aragenda kubera ko profeseri yazanye n'umwana aramutse agarutse agasanga umwana atari mu rugo nubwo umwana atigeze yemera bagenza ubusabe bwe ariko we ntigeze amwirukana yamurekeye mu rugo gere umuntu mukuru kandi umaze gutangira kuzenda kadiriya ari nka kera kiri igisazi yakamwe ngo toka kwa nyumba yangu bira hano va hano cugenda genda yigire yakambwiye ati toka pare ariko disi byose byari byarahindutse aga filime nako karacyaje yo kurikira wirebire uyu muhungu yaragarutse musa nyirabuja kenti ya nawe ego kumana urankanze imana ishimwe pe urakoze kubgarutse musa urakoze pe reka ngire icyo nkwibariza kubera icyo unyanga ubundi giye unyangira iki ntotereza iki giye unyangira iki nakubera nkenye ni kubera ko agende umukene ni mpamvu nyanga cyangwa ari genda bashaka kuba muri buno wigeze ukeka karye yifuje kuba muri buno buzima ndimo bwa tumunyanga wowe ngora naje ndazikwegerana cyeka karye wizanira ibibazo byose mfite ibyo ndimo bishikira bose buzima ndimo kwa rubwa bose kucyo ushaka kuntoteza ubuheriyo ntago nkwanga musa ntago nkwanga pe ahubwo waje mu buzima bwacu mu gihe kitari cyiza niyo mpamvu yabiteye wasanze gira umugabo wanjye duhora dushondana dufite ibyo turi gupfa wasanze buri umwe wese afite uburakari bikangombwa ko uburakari rye nari mfite mburundi nabutura nka bugutura niwe nabutayeho uri daimon anje wacu wagenda byibuka disi ndagusabye rero musambabarira ku izina niba narakubabaje naravuze amagambo atari meza kuri wowe ndagusabye mbabarira mbabarira nk'umuntu wa wundi wakugiriye nabi ntago yari igihe nanjye n'ubuzima bwari bungoye ni umushiha w'umugabo yanshyiragaho buri munsi watumaga nanjye ngira umushiha ibyo ndabyumva ubwo rero ndashaka kumibumbi ijana icyo ni cyo nshaka none musa gutanga imbabazi no gutanga amafaranga nayezi ko imbabazi ari ubuntu atangira kugenda yibuka abagenzi uburyo umugore amubwiye ati ukeneye ibyo urya ntabwo ava mu cyaro uze gutya ngo uze uraza kurya ibyo mu mugi by'ubuntu arangije nawe ubushize igihe nageraga hano warambwiye ngo nta by'ubuntu bihaba none sinagusabye imbabazi ntiwambabariye ariko urabizi ko akazi mukeneye ko nakora ntashobora kugakora ngo nzatere inda nishimye ntafite amafaranga mfite ibibazo bisaba amafaranga 100,000 niba arinda mushaka maze muyambe musore yamaze kwemera akazi kandi akeneye 100,000 mbere y'ibindi abanza abone bagenza amafaranga koherezi waba ibibazo bikeye na bike bikemuke arangije umugore yagiye azana amafaranga arangije abagenzi aza kuyamuha murajye mureba rero agafime karacyajyayo kurikira wirebere ugiye kumubyeyi rero inda ndayigutera ndabishimye ku izina ry'imana dore gahabwa byakiri ku izina rya yesu muserega mama atanga n'icyizere ngo rwose ugiye kumubyeyi pe iyo nateye inda ndayitera ntabwo bajya basubiramo ni musa umugore yarishimye byose sinakubwira kubera ko nibwo bwari ubusabe bw'umugabo we yakundaga umugabo we ku buryo yumvaga ko nta na kimwe atamukorera murajye mureba rero biraza kurangira gute biraza guherera hehe baraje baricara umugabo wanjye rwose ihangane oya reka ngende ntabwo yagutera inda mari muraza kumpamagara ni mu bisoza umugabo araho reka ngende rwose ntabwo yagutera inda mari ngo nimwabisoza murambwira umugabo yarasize umugore yamushetse ku gisore kiraho kiri kureba nka rudabari dore ngabo kandi cyamusa nacyo urukuntu gitamukuraho amaso yenda usanga amahirwe burya y'intuza n'intuza dore ngabo amahirwe y'intuza n'intuza umugabo yaragiye ntago nakwiyakira nk'umugabo pano umugore wanjye maze kumushetera rudabari ubundi asigaye numve ko natuza ubwo aramubwira ati ndagusabye rwose umugabo wanjye ndagusabye rwose uburi hano murajye mureba birarangira bite rero biraherera hehe rwose ntago wansigira musa ngo asigare akora ku ntuza kandi wowe nawe ugize ku ntuza ubu byaba bigaragara nabi umugabo yaragiye mura kugenda musa areba umugore none se n'ubundi ko yagiye ntambona uri kwifata gutyo mapfubyi kandi mari ibyo kwifata mapfubyi birimo
ubwo re bagenze soni zari zamwishye ndetse zamurenze musa naraho ngaho duruko areba we kunareba nk'intama kandi yari ikirura ntarakandura nk'intama kandi musa ni ikintu kikirura kiraho kandi kigitagatifu kandi kicyana kiza kandi daimoni yamaze kubwira ngo byanga bikunda hari uragaruza gerega hari mama gutera inda niko gukira gutera inda gutera umugisha kandi yamaze no kutanga gerega kubw'ibyo rero kurukerega mama bakumpaye kandi giye urumva ni giye mpfizi ya karere giye ni giye mpfizi ya komine rwose ndakwiye gutera ibintu byoroshye ngawo umugore ariyo nagiye mureba umugabo wamushatse ne wari umusize yamusiga amaboko ya musa kubera ko ngo yakoze ibishoboka byose yumva agakeneye bagenzi kwikuraho ikigayiro akishakira umwana uvuye kuri musa kubera ko ngo musa yari umwana mwiza ushobora gutanga umwana mwiza kandi ngo ufite ubwenge kwagarutse hakora muri cya cyumba cya musa musa nawe ariyo akurura nyirabuja arakomeza arakurura na nyirabuja arazana nyirabuja nyirabuja arareba ariko uko kongeye kwandavurira muri iki cyumba cya musa ugenda ndavurira muri cyumba cya musa kuko narihaye koko buri warya imbwa ntiyareka kurya umusa agahenda akarya inzungu y'intuzo yagiye ntabwo ndi imbwa njyewe ndi mpfizi ya karere byemeze nk'imbogo ngaho ni musa rwose nk'uburyo byemeze nk'imbogo uravugisha ukuri hari n'igihe wasanga ni ishovari dore ngabo musa disi yatangiye kugenda yototera umugore w'abandi kandi musa anabera mu bihe agenda yototera umugore w'abandi arangije ahera ku mano iyo amanura yumva ko ndi kuyakanda ahera ku mano ari kototera umugore w'abandi kandi umugore w'abandi kandi musa ku bagore b'abandi murajye mureba rero agafilimi karacyajyayo umugabo yamusize ariko disi umugore ntabwo bimurimo nubwo ari kubyemera atabishaka kubera kubyanga bikunda yumva ko umugabo akeneye umwana kandi yamaze kumwemerera ko bagombaga kubona umwana avuye kuri musa kubera kuriya mugabo afite ikibazo bagiye kutabyara imyaka igera kuri 10 yose yarashatse umwana byaranze yari umugore wa gatatu waje guhura n'ibigeragezo bagenzi muri runo rugo birangira yemeye neza ko yakwiyamburira musa bakagira umwana ukuntu babigenza bakareba ko ari uko bakwigenza bakabyara umwana bana bato rero namwe mbabwire filime nk'izi nyine mujye mumenya ko kuzireba ari imyaka iri hejuru ya 18 iyo agafilimi nako karacyajyayo murajye mureba rero barakomeza musa risetsa setsa aramwenyura aramwenyura uzi musa ukuntu basekaseka yashinyika wagira ngo ni inkotsa urimo uramureba dore shado yatangira kugenda tunura ibyiso kandi musa anabera mu betero akaguru rwose nk'isake neza agafilimi nako bagenzi karacyajya mbere ibyo byose kuri bamwe ni ubuzima ku bandi ni ugushaka umwana rero nkubwire reba rwose ugenda atekeye ndateye neza rwose agenda umusore uteretse agatuza kurabona ko igituza naragikoze za bisepusi narazikoze iki ni igituza rwose ntugire ngo ni intuza urabona ko mfite n'intuza z'intuza za zindi z'imbere reka nkongorere kuko ndabona utari kubyo musa nkwiyame ntunyongorere igihe sike nkwiyame kandi busa kiranyongorera sike ntanisonereka ushaka kunyongorerega nta soni musa kandi musa ajye nkwiyame ye gukumana sunyiyame none se nyine nkwiyame kandi musa kandi ngiye nkubwire kandi musa nkwiyame ngewe ariko wabyemeye kandi umugabo yabyemeye urumva rero kuva mwese mwabyemeye umwana niwe ngiye kuguha ngo yari ari gutanga umwana musa yari amaze kwigira rutanga dore ngaho yarageze kwigira rutanga abana yaragiye gutanga umwana musa yarototeye umuhungu arototera akomeza arototera aranyeganyega twagarutse bagenzi ku rundi ruhande wa mugabo nubwo yabyishyizemo ariko kubyakira byari byamunaniye kubyakira byari byanze yabyishyizemo ariko bagenzi kubyakira byari byamaze kuba byaba ingume arimo arabyemera atabyemeye arimo arabishaka atabishaka yo akababaro kari kose murage mureba ntabwo ari kubyemera kubera ko musa ibyo arimo arakora hakurya iriya hari ukuntu musa arimo arakora avangavanga intuzi ifarini kugira ngo abashe kuboneka amandazi ngawe ntabwo abyemera yaranyweye icupa aragenda ararihenengeza aragenda yongezamo irindi sinakubwira ngabo kumbe musa nawe arimo ari kugenda yenyegeza dore ngabo ari kwenyegeza akavumbika byanga bikunda agomba gutanga umwana ngo yari akenewe byacu bidatinze amasaha arakomeje abagenzi arisunika agafilime nako arakomeza akajyayo murajye mureba birarangira bite birahirira hehehe in the sound video library pink production there to there musa agapima kise a boy from ruyigi uyara haracyasunika bikwanga uko
koko mugore wanjye mutegeje iriya nyagasozi birababaje pe karacyabitekereza uko kiriya nyagasozi nyitegeje umugore wanjye koko jewe rudi hiri dore gabo karacyabitekereza biri kumwanga nawe bikamwanga akabyanga bikamwanga akayihatiriza akabyemera bikamwanga kiriya nyagasozi rero nteje umugore wanjye koko umugore wanjye kuko nishakiye koko dukunze koko muteze iriya nyagasozi kubera koko barakureka abagenzi muri icyo gitondo cya kare wa mugore namusaba bari bari kumwe ibyishimo byo bisa nkaho byari hafi ya ntabyo yafataga kamusa nk'akana ko mu rugo gerarize disi amarira aragenda aramurenga ariko sinamarira gusa bigaragara ko afite n'ikimwaro ari kwibaza ngo ubumusa koko azongera kundeba gute zongera kumureba gute iki cyaha mana nyagasani nkoze buzakimbabarira ntago nigeze ntegura gukora ibintu nk'ibi ngiye mu buzima bwanjye musore hakurya nari nzi umugabo umwe wenyine w'umugabo wampaye noneho tuvugana gutya bigaragara ko nshimishijwe n'ibyishimo ariko bivuye mu cyaha mana mbabarira ntago nigeze mba umugore usuzugura imana musaraho arimo yaringinga urumva rero mabuja mabuja buriya nubwo byagenze kuriya ariko jya wiyakira mabuja rwose mabuja ntukamfate nabi urumva mabuja jyewe rwose wabyumvise ko akazi ko mu rugo ushobora gukora ko mu rugo ko mu gikoni ako mu rugo wajya winyabye n'ahandi wanjye nkakora akazi urumva jyewe ntabwo ndi rudabari urumva mabuja ntabwo ni nyagasozi harimo arivuga ibigwi kumbe desi umugore uri aho ngaho nta byishimo na bike yari afite muri ubwo buzima ngo ntabwo ari nyagasozi ntabwo ari urudabari ngabo ngwino ariko mabuja rega jya uzigira hino ngerera mama cyo ngwino mama nkwereke rega nubwo uri munini jyewe nateruye icyuma jyewe uretse nawe na riteri z'ibiro 300 naziteruye ku izina ry'imana narazibyimbanye ngo yarazibyimbanye riteri ngabo yego ku mana nyirabuja nawe yarariye rero atamiye hari abantu usanga barariye kabisa yagiye kumukarabya bagiye gukaraba baragiye barakaraba sinakubwira dore ngabo musara mukarabya yahereye ku birenge akarabya ahera ku birenge akarabya arakarabya agapirimino karacyajyayo reba ku izina ry'imana ukuntu musaba arimo aranyitaho ankarabya umugabo wanjye uretse kwirirwa n'ukagura ncunaguza nta byishimo bindi muziho yatangiye disi gutekereza kuri musa kuri byinshi kamwe ku kandi kagenda kaza kandi kagenda kiyongeraho kuri musa mwarimu aragenda byose abyibuka bwaba agafirime karacyajyayo ngo musa ukuntu disi bari kugenda mfata neza yo mbega musa bwarinze bucya mu gitondo cya kare mu rukerera agafirime nako karacyariyo murajye mureba rero agiye kuryama umugabo ntabwo yaharaye yaje mu gitondo yaraza mu gitondo cya kare mba nizere ko byarangiye ntabyo kuzasubira kwa musa byarangiye naje muhereza itike yigendere yee nuko bizagenda ngomba kumwita icyo akagenda pe yaje bagenzi icupa yamaze kurihenengeza hari mu rukerera yaragera arihenengeza ararihenengeza icupa aragendera arikubita rwose aragendera aryasa arimerera nabi arimena umutwe rwose sha umva nkubwire rwose nkubwire narihaye umva nkubwire kereka niba ari ikindi icupa yari yarihaye koko yaraje aza kuryama yarongera araryama terega yasinze hari mu rukerera nibwo yageze mu rugo mu rukerera ijoro ryose ntabwo yariraye kubera ko umusore yari gukora akazi ko mu rugo kandi ku bwumvikane bw'umugabo n'umugore ndetse no kwemera kwa musa kurira ariko yakwikura mu bibazo byari arimo by'iwabo no kwereka abagenzi mu gitondo cya kare umugore mwiza rwose nyina w'uburanga rwose dore ngaho igihe kibasumba ngo ni nyina w'uburanga rwose umugabo atangira kugenda asekaseka bari bategerejeho iminsi gusa nazana ibya mu gitondo nk'ibisanzwe agafirime karacyajyayo murage mureba rero umugore atangira abagenzi kuzajya areba musa mpana ukuntu cya musa n'igisore cyiza cy'ikiboga ari ku izina ry'imana kandi kizi no gusomana uzi ko gihera ku manota
ariko ndashobora giye kuzigera nyereka nagiye kugenda ngikunda umugabo naye hakurya tangiye bageze kugenda bicijisho uyu mugore rijisho nibwo kuki tangiye kugenda mwuburira hijisho no rwana mu rugo rwanje urabibona warwana urabonisha urabonisha ngaho utagiye kugenda uburira urwana mu rugo rwanje urabonisha urabonisha yahindukiza ijisho aramureba rero mukurikiza umugabo arimo aramureba kumureba umwenyura bite niyo manganye ntabwo ndabona ibisubizo kw'inda yafashe ngo ndwirukane waraho yarategereje bagenzi ibisubizo ngo areke inda yaba yarafashe ngo abashe kuba yakwirukana musa muri ruriya rugo agafirime nako karacyajyayo ukurikira wirebere birarangira bite birahirira hehe rero muragiye mureba baje hano gupima ngo barebe ibyumweru bibiri byo gupima inda byari bimaze kugira bakeneye kumekinga shuwa inda yarafashe musa tumwirukane cyangwa baritegereza barareba barategereza mana ndagusabye mfasha bigende neza uno mugabo sinamukira mana mfasha rwose nsange inda nyitwite umugore we maravugira mu mutima uyu mugabo ntago nagira amahoro rebe ko yenda kwemera akagira amahoro nk'abandi bagabo kubiri gutinda amasaha ko arimo aratinda de mana urabizi ndagusabye rwose ngira neza mfasha baritegereza barareba kureba neza gutya haracyarimo akarongo kamwe harimo ka kamwe musa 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 yivuruguta wanyangiriza ndidafata ngaho yararakaye ararakara aragenda aratontoma arabyimbabyimba amagambo aramushira agenda yivumbura dore ngaho barakwereka mu cyaro hahandi wabo wa musa hari umupfumu wari uriyo bari bamereye nabi bari kumutera inyanya bari kumutera intoryi hari umupfumu bagenzi ukaraha butaka dore ngaho ahandi mu cyaro wabo wa musa murajye mureba iki ni ikirozi cyamaze abantu hano muri kino cyaro cyarabaroze cyarabamaze igikubite sha mu cyica mu kivuza amabuye sha bari bari kukivuza amabuye ndetse n'imihini dore ngabo n'imihini n'ibiki byose bakivugije amagi bakivuza ibidongo dore ngabo bwaboye ngo kumana bwabo bari bakiguyeho bari bakivumbiye ngo cyamaze abantu bose atakibica cyari ikirozi kabuhariwe dore ngabo uyu waramwishe yaramwisha n'uyu nguyu n'uyu waramwisha kiremera yaramwisha ashaka uyu mugore wese yishwe nani nawe ni igihe umugore ni wowe uyu mugore se we mama ela wamwishe mama ela niwe wamwishe ashaka ukuntu twagiye tubeshyira abantu muri kano gacyaro cyarabamaze cyarabamaze pe uyu murozi kabuhariwe niwe wari warishe na mama ela ngo yari yaramaze bagenzi abantu muri kariya gacyaro murajye mureba rero birarangira bite birahera hehe rero agafirime karacyajyayo mama musa rero nkubwire ndagusabye mbabarire nka pasiteri mama musa bagenzi utangira kugenda yibuka uburyo pasiteri yabwiye ngo ntabwo yemere kuba yakwinjira muri rusengero kubera ko abandi bayibona nabi pasiteri nawe yari arasaba imbabazi kubera ko aramaze bagenzi kumenya neza ko mama wa musa atari we wabashe kuba yakwica mama wa ela atangira kugenda amubwira ati yibuka ibyagiye birangira amubwira ati nyishyura kubera ko nyiramutse utampaye amafaranga yanjye nzakwica buriya ngo nyirakarimi kabi yatanze umurozi gupfa uyu mugore yaje gupfa barabimwitirira uyu mugore natangiye kugenda yibuka ari wenyine amusa yibuka ko umwana yambwiye ngo basenge uyu mwanya ni umwanya wacu wo gusenga cyane anamwibutsa impamvu bagombaga gusenga kubera ntakidashoboka anamubwira ko nta kimwe kidashobokera uwiteka kandi bano bantu njye ukunda babona anamwibutsa ko bariya abantu bagenzi batari abantu babi ni kubera shitani ahubwo rero ushobora gusanga ari ikibi cyabakoreyemo bakaba ariyo mpamvu babaye gutyo anamwibutsa ko imana ubwayo uzigaragaza ndetse muri rubanda
byose agenda byibuka reka nkubwire pasteur rero ndi muravuga ngo ngire ishema mayera ukuntu mwayangirije izina mukavuga ko ngire ishema mayera kana ariko uri kuvuga mukambuza kuza gusenga uvuga ibintu be mubanza mubitoze ne bera kwira mugiye muvuga mu byamanza mukuri pererezo sinazo ntazo ndaguha nge ntago nakobarira ku izina ry'Imana mayera mama kiza mama usari gendeye nabana bari baramaze gukira kubera ku mwana we harano afite karaga kugenda teratera ibintu by'amadamu mu gihe kigari mu mujyi wa ntuza barangiza akamwereza ku ntuza akagerageza ku ntuza yarongeye bagenza ajya kwinywera ubwo ntagakiro bamwerusa igihe musango ajya horagerageza renda kwinda yazafata akazagira icyizere runaka gusa nawe sinakubwira urugo yararwigaruriye kurata nawe urimo tsinda giye pe nawe urimo cyo nakubwira cyo wa mugore we buriya rwose data buja buriya ureba profeseri yagira ubuntu pe kuzi kugira umugore mwiza nkawe ariko ugasanga rwose ufite umugore mwiza nkawe profeseri rwose yagira ubuntu pe icyo ni ukuri nakubwira pe yagira ubuntu akuri mwiza arata profeseri n'abahana ari aho ngaho bagenza agahinda kari kamwishe arababaye nubwo ari umusaba arimo arasaba ariko ubusabe burenze bagenza ibyiyumviro bye amaranga mutima ye yari yaganjije amahitamo ye amahitamo nayo ariko amaranga mutima ye nari kumababaza ntakuntu ibyishimo nibyoze gutwenga baratwenga nubwo baraseka baramwenyura so nakubwira bwa mbere byaranze ariko bitabuje ubwa kabiri kongera kugerageza ye ntakijya kwiga asigaye akora akazi ko mu rugo yabaye nk'impuza nk'impfizi yanuza hariya muri ra rugo ye niwe mpfuzi muri ra rugo sera ramureba sigara aho haryama mu ntebe nkagira uraho muze bwakeye bwakesha uno munsi ba yafashe humura kurenga abo byishimo ni byose murage mureba rero mugore bagenze atangiye kugenda yumva muri musa harukuni atangiye kugenda agira ibyiyumviro byagiye bimuzamukamo bigenda bizamuka ibyiyumviro bizamuka cyo ku izina ry'Imana musa babakusigiye umva ngomba kukugaruza kubera ko harukuni arimaze iminsi biri kugenda byanga rero ngomba gufatira aho nkuboneye turumvikana dusubireyo basubiyeyo bahora muri ibyo bwabaye ubuzima bwa buri munsi ibyo byose musa arabikoraga bagenzi kureba ubuzima bw'iwabo n'ubwa bene baburushaho kuba bwagenda neza ariko ibyo byose nubwo abikora yari atarahembwa bihagije kubera ko icyo yagenewe amafaranga cyari kitaragerwaho mwe ari gukaraba gutya ga ntukikange kubera ko ye urabizi ko barakundagije ugiye ndi barakundagije kandi byanga byakunda urumva musa uko niko bigomba kugenda agafilipe karakomeje karisunika uyavaga kukaza kura ngo atahe mu rugo agahita bagenzi mukabari kujya kundagayo rimwe wirengagiza ibibazo arazigotomera kuko yarazigotomeye arazinywa kuko yarazinyweye pe kurikira wirebere rero umugabo yarazinywa yaragenda arazinywa akazi yaragatanze umusore musa n'abari mu rugo hariya bari kwidagadura ibyimba byimbuka ashatse urajye mureba rero agafilime karacyagiyeyo ni sound video rebel peak production there to there yego ko mana kandi umugore uri aho nawe inkoni z'amanywa ndetse n'iz'ijoro ntago ajya zihaga ariko si we nakubitaga mukanyira ngabo yesu nkubita ugeze nkubituranoza ye nkunda inkoni kandi nkunda buriya ibintu by'ibiturusu turusu cyangwa ibintu by'intuza cyangwa ujya ushaka ibintu by'intuza ye mba nkeneye kunoga urumva abakeneye kunoga mama ngugiye mba nkeneye kunoga kiye kugenda ushaka kunkubita ibikangaga kimba ashaka ibintu by'ibiturusu turusu cyangwa ibintu by'imivumuvumu bikangaga ge ntabwo binkoraho niyo mpamvu n'umugabo wanjye ubona byamunaniye ntago ankubita bikangaga ge yagarutse hano bagenzi mu gitondo cya kare nyuma y'iminsi yaje kugerageza ngo arebe yenda kuhasanga inda yarafashe agafilime nako kari cyagiyeyo birarangira bite birahere na hehelelo iyi ni sound video library peak production there to there ngabo aritegura bwa mbere yaragerageje biranga bwa kabiri baragerageza biranga noneho bwa gatatu n'ubwa kane n'ubwa gatanu n'ubwa gatandatu icyarimwe mana yegoko umugore abayikira niko madawe ubaye iki ngwino urebe ibyariye
bya uzuko aka kabiri kajemo ya yafashe yo yafashe yaho umugore umugabo arashigika umva ngubwire umugore uwa mana imigisha ko kurampaya yewe uwa barasetse arasekaye ariha umugore nawe ndetse ibyishimo sinakubwira byari byose umugabo arashigika barasetse sinakubwira ibyishimo byari byose disi ku mpande zombi umugabo araseka yo umugore disi nakubwira indari yafashe urabona ko imana idushubije rero ariko ntabwo ishubirije muri jye ishubirije muri musa ariko musa niwe wamunzaniye mugabo yego rwose naje nayikura umva yagukubise ibishari harya yakubise umuravumba ntabwo wambwiye ko ari ibiturusu ko ni ibiturusu musa bari kwereka abagenzi mu gitondo cya kare muri kera musa yabyutse arimo arazingazinga utwe twose yagombaga abagenzi kuhita yigendera kubera ko yari iyo masezerano ngo yari amaze kubyimba afite agatuza neza wagira ngo nako ikijwangajwanga azanye ibitiri ibijwangajwanga usanga afite agatuza muzehe rero porofeseri yaraje aza gake gake yumbuka murage mureba araza disi yo musa nawe ari aho arimo arazingazinga rwose ashishikaye yamenye ko inda yafashe porofeseri si bimwe nyumva nubwo nagutije umugore wanjye w'umwana we buriya uri akagabo yarambwiye ngo nagogeze umukubita ibintuza ngo bamukubise ibintu by'ibiturusu ngo umukubita n'ikintu cy'ikivumu ngo urenga pe ngo umwikamire uraboneka akira ngo agasheke kawe yaramuhereje nk'uko byari ubwumvikane bagenzi sheke ya miliyoni 50 z'amafaranga amafaranga 50 million in check in cash z'amafaranga byari isezerano bagenzi umugabo burya n'urinda ijambo rye yaramaze kuririnda byari byabaye agafilime nako karacyagiyeyo ukurikira wirebere yo birarangira bite birahere na hehe rero ukurikira wirebere yo musa arishimye disi ibyishimo biragenda biraturenga akanyamuneza karagenda karamutaruka sinakubwira akareba amafaranga kuva yaba yaratarangira waba uhari mu cyaro akibaza ngo ubu ni igihe cyangwa ariko ibyo byose nanone byavuye mu kwihangana n'igihe yarabashe kuba yamara hariya kugeza n'aho ibigeragezo byaje kuba byamujyamo ariko kimwe muri byo ntabwo turamenya ukuri kwacyo kimwe cyarambwira ngo genda ukore ikindi ngo bireke ushake umugisha mu buryo bwiza ikindi ngo ushakire aho ngaho uboneye ntabwo turamenya birajya he ariko icyiza kigaragara ni ikigaragarira amaso y'abantu ntabwo ari cyahishuwe n'uwiteka musa yabonye amafaranga twabibonye agapirime nako karacyajyayo birarangira bite gute birahere na hehe rero imyenda ntabwo nzayikenera yatangiye kugenda ntanga imyenda mugabo nawe ari aho kuryama umwana inda yafashe uriya ari kureba n'inde aretera akajisho se ko inda yafashe akaba atwite twaravuganye ko musa azagenda ateye akajisho yari ari kuririmba umugore nawe ari kuri telefone mwana mbega igisore cyiza gifite ibyiso ku izina ry'imana reba ukuntu gitunura do gifite ibyiso nizagira ngo ni cya dijeme karidinari ku izina ry'imana shaka ibisore ni byiza pe mwana yesi nijoro muri iki gihungu kuko kitari cyo twahuye bwa mbere ndagukunda musa ndagukunda pe isuku umugabo akinankoraho nkumva arimo arampanda wagira ngo intoki ze zazanye n'imisate wagira ngo ni inzembe musa ngabo uyu mugabo mwakubitaga imihanda nzovu kandi musa yarimo arakubita buriya ngakubitisha imivumu n'ibiturusuturusu kose bisakagara umugore ntabwo azongera kuryama kuva yabona inda ya musa asigaye ari ku mafoto ya musa kandi musa arambwiye ko agomba kugenda akamvira muri nozu naramwishyuye kandi urugo ndabona uno mugore ko ataryama umugore atangira agenze kugenda akora akunda ngiye ku kazi rero umugore nkunda inda nzajya nyiririmbira we yo rumva rero nakubwiye rwose yewe agaseko ndagashinyika ariko atabishaka ugira umunsi mwiza mugabo ugira umunsi mwiza mugore hanyuma rero mugabo rero ariko mwana yanjye ntunda rwose arongera areba muri telefone ngo iki gisaza ubundi ndi kumwe nacyo nkande
ikintu kimbera muri profile harya ni profile bari buse koko buse musa ahantu hose giye uri ku izina ry'Imana musamana we mbe umusore ibogari uziko maze kwihangana kwanje byaranze abaye nk'ikigeragezo ndumva nifuza ko twakwibanira ku izina ry'Imana mbega musa we kandi arogosha durukuntu yogosha duretse ku kigisoro ukuntu gisa twagira ngo gisa manuza naguye mu rukundo ku izina ry'Imana musa reba ukuntu kireba neza duturi byisosha wagira ngo bigiye gutakara muri kamera yewe rero musa kandi yewe cyakongera kikakumuka bari uri gukubita ntumuzo bwabo bwarogiye buracya bwarakiye masaha mu gitondo muri kera rwa kari umugabo kandi buragenda buracya burongera buragenda buri buragoroba bugorobye umugabo arataha nkuko yatahaga kare ntibisanzwe yaraje mu rugo iwe kuhagera yasanze iki yatangiye kugenda abagenzi ahindura indoro ku maso kubera kugaragara hari icyo ari kureba nanjye ntazi ngo ni icyo ari cyo niba ari igiki yahasanze akabarwa biyankunda Imana naragukunze n'umutima wanjye wose nibarwa naranakubashye cyane nk'ukuri nagerageje kuba naguha urukundo Imana yampaye naragusabye reka ibindi tubirekere Imana ariko byose warabyanga wankoresheje icyaha agenda musa byatumye njya mu rukundo ntigeze nteganya rwo gukunda musa ntago nkigira amahoro iyo nari kumwe na musa ku izina ry'Imana rero jyewe nari kumwe na musa ntago nuzuye ndagusabye imbabarire ntago nabaho ntafite musa ntanwe ashaka ko umwana wacu akura tumubwira ibintu by'amabeshyo ndagusabye imbabarire pe ngiye kugumana n'umuntu nihereye umutima muri ino minsi mikeya wowe gutera ibihanda nzovu urabeho rero ndi bintu by'ibiturusu ndamwica zica musa mumare ndamwica yumvira amagambo azamwica ntago azigera uruka bagenzi ngo atishe musa byabigeragezo biratangiye bagenzi umugore kwihangana byaranze byabigeragezo biratangiye agafirimo kare cyajyayo kuri kibi rero zica umuntu jyewe zica umuntu ehe birahirira hihiro birarangira bite umugabo yatanze miliyoni za 50 bagenzi umugabo yambuye umugabo bwe aremera butiza umwana musa kugira ngo arebe ukuntu yakora kuri bunce nshya z'umugore we ariko azabutanze miliyoni za 50 bagenzi umugabo yambuye umugabo bwe aremera butiza umwana musa kugira ngo arebe ukuntu yakora kuri bunce nshya z'umugore we ariko azabona umwana none umugore aranze amutwariye umwana aricyo kintu cyonyine yashaka mu buzima bwe heye murazibandwa muzerekeza ba musa muri hehe heye hajyanye umwana wanjye kigore buretse barakoreka abagenzi amasaha y'ijoro mu gicuku musa nawe aho yari ari yari agiye kwifatira kamwe mbere yuko afata umwanzuro wo kugira ngo abashe kuba yataha agafirime nako aracyajyayo aho yagiye gufata rimwe ubuzima bwe yari yatangiye kugenda butegura mu bundi buryo hakurya hari umugabo bagenzi umaze kugambira kugira ngo azice musa byanga byakunda azica musa uko byagenda ko ariko kose ntago azigera murika ngo ahumeke ntago azamuhumeka anakiriho bizarangira bite rero bizaherera hehe ntago azigera amuhumekana murajye mureba ntago uhumeka ntazigera amuhumekana kumbe wa mugore nawe yisangiye musa yasuze umugabo agenzi amukoye akamukosha umugabo amushyingiye musa yakanya gato yanyuze ahita amwiha iby'igihe kirekire aragenda agera kwa musa musa naho ari aho urakaza neza imboga zizanye kandi musa asigaye ari umwana rwose ufatiraho agafata nk'ikimata ntari kuri do urumva wowe yari ukuntu uryoshye iminwa urabizi sasa rero mukundwa akira ngo aho curura rwose shira inyota ngese nshira inyota ko ari ukwanga gusuzugura ugira ngo ndanyotewe muri iri joro se nyotewe n'inzoga dore n'umwana wacu arimo arakura kuriya se uya nta kintu nshaka igendere iyi mwana arimo arakura rwose none se uwo wahisemo guteye ku nsanga rega n'uwacu n'ubundi amafaranga twarayabonye gusa ntuzite ku byo nkora rero
ico mbankora mbankutekereza aho eh dilemma I'm crazy for you rumba nayo naragusari yandirimba reze yarere ndetse na ntuza eh yandirimba pikeraze kuririmba kera yaranayikundaga pe eh ngabo asaje guhamagara yego mama Nana wanjye nkoreje amasoni nkoreje amasoni ntasoni urankoze amasoni gutyo kanyambura ubusa kumugaragaro ntago nkibonaho nkandagira sinkibonaho nta sinkibona iryo mvuga sinkibona iryo mbwirwa uragiye ubindaya ruharwa ukuneza amasoni gutyo ukanyandarika mwana wanjye nibuze ko ndinyo kugena kubyaye ntuzongera ugaruka hani wanjye mu cyaro mama ntago ari ko biri ninde waje kukubeshya ntago nakubyaye nakwiyamye ubwo buraya bwawe nta soni kwa kintu zawe iki kibesho kena kibesho barashe besho nabeshuro mubyeyi yikore wambiye ngende mbikore muha amafaranga avuza abana ko cyari kunshinja ibyaha kandi rambiye wundi ndamuka ntishe sinibe ibindi nzabikore kandi naje nge mu cyaro ngabo none mukundwa ubaye iki umeze neza yese meze neza uri kubirebera hehe wagire ka munaka hitekerezo mushiho utagiye kuza ukundwa rero kubwire mama wameze neza mu cyaro eh ufite icyo kibazo ubundi ngiye rero kubwire mama wameze neza subiza cyakutanye kutansubiza reka gisubiza mukunzi gisubiza ngenda kumuramutsa Nyene kuba najya kumureba nkamusezera nicyo yashakaga. Kwari kuba turi bujyana ari kurabizi ko nzajya gufata vizanje kuri ambassade jo. Sibyo uziko tugomba kuzajyana. Sibyo umunsi uhurize yego nta kibazo. Nase kutishimye rega gyuseka kira yese kuri kunompesha. Nopfu nyine. Ngakira na uri muranye ni agiye winyinisha. Ibintu bya nompfu gye simbishaka. Kunompesha rega. Ndabyibutse uko udafite ubwonko ino muri ntabwo mfite ndabizi nga uko bashinyika ndabizi nawe ndakuzi ndetse ari kubugira agasiga umugabo agakurikira akajuguriya dore ngabo kumara kwereka abagenzi wa mugabo yagiye mu cyaro yakoze ibi foto aragenda arakora ibi posta aragenda akora ibi foto byose ibi postera arabikora yarashyize mu bisagara byose Anamwe atari kurangije ndi gushaka Musa yanyibiye umugore Eh nago tumuze umva mugore kirani cyajyana cyaba mugore acuruzaga ibirayi hari hakurya by'ibirayi kibye umugore abandi birenge birimo birandya Musa kandi uze kubikanda Eh umugore amasaje ngo nawe rero warambuye Musa na hano koko uragira ngo Ariko ufite amano wa mugore we rwose uruwa mbere mu bayagira urabizi nawe ariko Urana urabizi cice kutambugira ibintu barasetse ibyishimo byari byose ariko icyo batazi neza nubwo bagenzi barimo baraseka bari guseka ayo bagomba kuba barira kubera ko hari kubahigira hasi hejuru nono adatuje ibyishimo kuro byari byose baraseka Yesu nakubwira ngabo none uzagaruka rya numva kuri ya mama wawe nzagaruka ejo urebye ndagenda uyu munsi ngereyo ejo nunizahita ngaruka ntago uri bunani rwose urugendo rwo kugenda nuruhuke oya ntago nagumi naha dukeneye kugenda harye iwanyu taxi zirahagerara ruyigi ariko nawe wadufashe nabi ukeka ko ari hehe ruyigi niho hambere urumva network niho hantu honyine dufite network kandi ifata ibyo bita 5G na 4G uravugisha ukuri ntago nabitekerezaga numvaga ari kure 5G irahagera reka kubeshya abantu nawe ni ukuri ko imana irahari eh na reka nawe urabyize iwacu mani ni mu cyaro cyaherera abandi hirya yo kuzamuka ndenga imisozi umunani imeze nk'impyisi na 5G haba ntakubeshyaga ntari uri kubahiga hasi bagenzi bagenda bandetse izo nimero zari kwenga ndetse batazi barashakishwa ku giciro cyose gishoboka wababona wese yatanga amakuru rwose barashakishwa ku giciro cyose gishoboka murage mureba dore ngabo iyi aba bantu urabazi aba ngaba se oya aba bantu urabazi ntago mbazi yarabajije ahantu hose na namwe tugeze agera byarubye iwabo arimo aramuhiga senza akantwarira umugore byapfuma twari umugore akakari kuriya mugore akabanza akambyarira umwana nkamusigarana
kandi umwana n'ubundi arimo arashaka nuwa Musa ntago n'ubundi umwana ruwe ahabwo Musa twaye umugore wabandika n'ubundi umugore yahawe nk'umutizanyo kwiranga mutera inda bamuha amafaranga y'iyo nda kubera kuriya mugabo atabyaraga yaramaze kwirukana abagore bagera kuri batatu agafilimi nako karacyageyo Bakis a boy from Ruyigi ukaba ushobora kuba wakareba bagenzi kuri YouTube channel ya John K The Light of Africa YouTube channel ariko nanone bitarenze umunsi umwe cyangwa iminsi ibiri kutangira ukore search kuri YouTube channel ya PK Official urahura na documentary utigeze ubona kuva wabaho ibyegeranyo by'akataraboneka ntago ari ibyo gusa ndetse na filime ku mihanda ahantu hose mugiye kuzibona akari karabuze karabonetse The King Himself has returned The sound of the library there too there muziki barawubyinnye baragenda barawubyina barawumena barawumena barawucinyigiza sinakubwira dore ngabo ibyapa biramanikwa ahantu hose mu mujyi polisi zirizamo bazihaye ibiraka muhige turamuhiga bamuhige polisi kominari ziramuhiga polisi nasiyonari ziramuhiga polisi zo muri karitsiye ziramuhiga abaturage sinakubwira siviliyani bose barahiga polisi zo muri komine hakurya y'iwabo muri Ruyigi barahiga basta polisi zo muri komine komine haga filime kare cyageyo ni sound video library peak production there too there kurikira wirebere rero kurikira wirebere rero birarangira bite birahelela hehe baramuhize bagenza umusore baramuhiga baramuhiga hasi ejo baramuhiga bamushakiye kutamubura bamushakiye kutamubura birarangira bite rero birarangira bite birahere na hehe weya tu weya kumbe umusore dore nguye mu mujyi byapa byaramanitswe yari yakubitiye mikoti yavuye mu cyaro bagenze kuri papa cyo bita igipapa yagarutse kuri briefcase ndetse ni koti riteye costume kandi imbere n'inyuma hasi no hejuru yaragarutse iwabo Ruyigi ahita aza muri round about ngo yitegereze iwabo mu cyaro ko hanange nzahubaka arahareba azenguruka ikarita y'igihugu areba agace aherereyemo aha niho iwacu buhari iwabo buri muntu uwo ari wese aba yumva abagenzi akeneye kuba yazasubira iwabo yarateye imbere cyangwa byaranze ariko agasubira iwabo iryo ryo sezerano ryonyine byanga bikunda uba ugomba kuzasubirayo ugomba kuzajya iwanyu ukajya guhesha ababyeyi bawe agaciro cyangwa icyubahiro cyangwa ukajya bagiye gushyingura higa amafaranga nk'uwasaze uwo musore yaragarutse iwabo nayo yari ahize nubwo yakuye mu maguru y'intuza y'umuvumo ariko byaranze arataha kurikira wirebere rero ibyishimo ni byose bageze asigaye yambara rinete akambara umukufi akambara iki byose ariko kugira ngo azagere iwabo urugendo rwari rwa rundi kwari kurenga abagenzi ku minota imisozi igera ku munani yabwiye umukobwa ati byemeze nk'impyisi iwacu tugereyo namaze kuzenguruka imisozi igera ku munani yari yarushye yaragenze abagenzi araterera aratembera araterera agera ikoti ryanga uburyo ubusirimu nanone n'icyaro ntabwo bigendana n'ubundi bushyuhe nubwo wakwanga kwica sitire ariko ubushyuhe buranga bukakwica yakuyemo ikoti ariko ikoti ikoti ndikuremo ariko uyu nambare n'isaha babirebe na briefcase ntibwa iraremereye yaramaze kubinuka umusozi wa munani waboneka umusozi wa cyenda dore ngaho yarushye ni kure yaratashye agafilime nako karacyageyo birarangira bite birahera hehe rero sinshaka kukubona hano mwana rererere subira iyo uvuye sinakubwiye ntuzigere ugaruka hano musa ayo mafaranga y'abandi yasubize ba nyirayo mama sayo nibye ntabwo nigeze niba mama uko niko nakureze niko nakureze mwana wanjye kuntesha agaciro muri rubanda ukaza kwicura umuntu akagufasha uri muri yiga ukajya kumwibira umugore ukazajya uwuza kwa mwana watewe n'amadayimoni mama niba uzi ko njye nakubyaye rero musa uzongere gukandagira hano hano akarenge kawe nkwiyame ahangaha umeze nk'ukandagira mu muriro toka satani dayimoni toka kure ibandi aramubwira umwana desire ababaye kubera ko nta na kimwe atigeze akora atabanje kuganiriza nyina kandi abana bari umunabi bari bagenzi mu kababaro kataraboneka
ahitamo kwemera gukora hafi ya byose birenze ibyo yari akeneye kugira ngo avuze bari umuntu bari bafashwe ingwate kwa muganga kandi nyina mubujije kutazakora ibintu biri byonyine yamubujije kutazica ndetse no kutaziba ariko ibindi byose yaramuhaye rugari kandi Musa nawe ntabwo yigeze yiba arasezeranyijwe ubwo habaye impinduka abagenzi ishingiye ku marangamutima yo burya amarangamutima ataraye utabasha kugena nyirukuyagena ashobora kuyaguye mukira cyangwa akagukiza mama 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 mamai ma mai ngabo mama we yarahamagaye DC nyina aranga aramwanga yanga kumwumva yanga kumwumva ma mai we ndaziko ivyo nakoze bya baba baje cyane narahemutse nawe urabiza ariko kandi ndaziko waciye muri byinshi mama twanyuranye muri byinshi gihe nawe urabizi nawe wabinyuzemo ariko uwo mwumwanya nka kubarira ukuntu byagenze wareka nka gusobanurira ibyabaye byose mama hariye ndawansobanukirwa ndagusabye muri no mwanya sinashobora gutahama ntago nagirane nabasha kuba nasubira ngo nsubireyo mama tutavuganye niwe mubyeyi wenyine mfite kandi nawe urabizi mama wandeze uri wenyine wandeze wenyine ku giti cyawe ndakurana ndamgera kuwo mbayeho kuri uyu munsi niyo nasubirayo nashobora gusinzira mama ntago nshobora kuba nagiye hariya ngo ndyame nsinzire mama nagusabye mbabarira mbabarira ni ukuri kw'imana yenda nakoze amakosa ariko nakoze nagara ukeka mama mbabarira ndagusabye murage mureba Musa rero nkubwire ngucusaba imbabazi mama ntago waza kwibanga ubure kujya gusaba imbabazi mama ukaza kusaba giye utashubije iby'abandi ndakwiyamye nkwiyame mbabarira ndagusabye mama mbabarira ndagusabye yo ma yasabye imbabazi Musa ariko umubyeyi banza aranga mubiri bamba umuryango wa simbaraya bira ku muryango we mabeshu Musa yabuze uko abigenza aburayamira ndetse aburana yacira kandi mahitamo namwe yari afite ntabwo ari kuguma abagenzi ku gahato ntabwo ari guhatiriza kuba iwabo yahisemo nk'umwana mukuru kuba yagenda ndareka nyina azabitekerezeho ngo nagire icyo atekereza azamubabarira cyangwa izo miliyoni z'abandi 50 yafashe ashobora kuba yasubiza nyirazo arahitamo iki nyina ntashaka amafaranga abagenzi ko ari amafaranga yavuye mu buraya ndetse akabara n'ibye n'umugore w'abandi aya mafaranga Musa yagumana n'ubundi kubera ko yari afite umugore bari kuyakoresha barira umwana n'ubundi bazabyara yendo kuba yamufasha kuba yakenura umuryango we nyiri umugore nawe ntabwo icyo yashaka cyane ari amafaranga arakeneye umugore we ariko icyo yashaka cyane nawe ntabwo yari umugore we yarakeneye umwana umugore yagombaga kubyara kubera ko yarakeneye kwirinda ikigero ndetse n'igisuzuguriro muri rubanda yarashaje nta mwana kukara gahinda bagenzi burya ngagahinda ntago kwica akagira mubi Musa yisemo bagenzi kugaruka ibujumbu uko bigaragara muri rwarugo rwamukire naho turi ko turimo turagenda tureba arimo aragenda atambuka yisunika yaraje arahagera Musa nta soni Musa nta ni soni ufite wowe kigongwe n'urutwe n'akantu ngo urimo urashaka imbabazi n'urwo rutwe rwawe nta soni ungirire nabi mugire neza umpemukire umpemukire yewe darushi we hehe rushi ugirira neza ushaka cyose nka kiguha baranyuze ukanera icyuma mu bitugu wowe mugihinga senzi ntabwo izo mbabazi igihe nazigura aza kunsaba imbabazi ari gupfukamye si ibyo bankoreye dore uko gisa dore utwe rwacyo kirebe kinyibira umugore n'umwana gusa kandi uyu mwana n'ubundi yarinda Musa rirateye ariko ayitera ku busabe kandi yaranishyuwe urafise uburaro n'uburamuko wabaye hano ufite aho kurya ufite n'aho kuryama ufite no kubyuka ukakora ibyo ushaka Musa guha n'imperekeza wa mwana we naguhaye buri kimwe cyose wari warakeneye ariko biranga kuba umuntu karakwangurambe mu kino nawe ntiyumva wanga kumva njye mwanga kumva rero ntiyanza no kubona wa mwana we kugira ngo untere icyuma mu bitugu jyewe uncumite jyewe jyewe untere icyuma mu bitugu jyewe ndagusabye imbabarire ndagusabye rwose makosa yose jyewe ndayemera makosa yose nakoze ndayemera nubwo yemera abagenza amakosa amwe muri yo ntabwo yaraye amakosa yari umugore wabuze amahitamo kubera amarangamutima ye agatuma bagakurikira Musa nabakemera umugore w'abandi
Jereka Deka jewe Utamwica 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 Timubabarire Kitam Kitamwica Kitamwica Wehe hey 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 Mubabarire Mubabarire we Mubabarire Mubabarire Ndamwica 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 Maze mu guhesha musenzi wohegewe Mubabarire ku zina ry'Imana mugirire ikigongwe Tode mubohe mwereka mbohe umujinga Yaranze rondo ngo nabisa nka muri weto nshaje amafaranga yanjye ashaka no gutwara umugore wanjye ndetse n'umwana wanjye ndamwica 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 Erega baraboha ndamwica buretse Arambona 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 ehigira nawe washano Shinzi we chinzi chinzi we chinzi Shinzi yubahe yubahe Shinzi nakugarukira yubahe Yari kukubahira umwana ko ushaka umwana ubundi rahemba guhite Shinzi girayo we chinzi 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 Gabo yarakuruye arakurubana aratwara yaramaze kumune yaramutse rwakajwiga yaratwaye ajyana mu nzu yarakurura we umusaza arawe ushaka kunyiba wowe ndagusabye mubabarire uri muri zari mishinyiko kuri mubabarire ku izina ry'Imana mana we indirandi mana we indira kuriye ntore wayihungishije shinzi mubabarire we shinzi shinzi Wenshinzi, wenshinzi Mubabarire we Eh wenshinzi, shinzi, shinzi Shinzi, wenshinzi Ngo ufite umwana yewe utazana imishinyiko ntabwo iyo ndari yanjye Nubwo ariyo ndi gushaka ndwanira ariko Mani ndirandiye we Iramfashe Ngirayo Toka pare Toka pare, toka pare Toka pare Asoni Nzu yanjye Nzu yanjye, mwebwe magingo Gawe Aga filmi wajenzi kara kumeje kari sunika Amasuwa rajenda rarengu musu ambiru naranjira musari hali akuibu hero Maze kurangira musu rajendu li sunika Zono rijara jie mangu rajendu musu naranjira masa ama kuminyabili nane Munga wajia mukazi ya maza ugaruka mukazi Afitibu hero dije iwe murugo Araza jira musa we mjia we jira mjia usena agonda agu Eee ndibu guhe Eee kamanze ngurebi mjia we jira uka Eee Asoni byari kurutwa niyo gira ku mukumu wange rudagara akamereza impano itagira intuzo itagira ingaruka mwizi zawe barakoreka bagenze ku munsi wa kabiri ugore yagumye ku muryango kwaba byarakomeje biranga kwiyakira biragenda biramunanira neza arimo aragenda yibuka bagenze akamwenyu mwenyu ndetse n'ubuzima babanyemo na Musayo akibuka ibyishimo byose bagiranye na Musa nakanye bagiranye kose k'ibyishimo byose arimo aragenda byibuka nubwo ari mu rugo adafite Musa nta mahoro kuko yari afite kandi Musa yari umutizanyo ariko umugore yashatse kugira ngo amwigumanire murage mureba birarangira bite rero agafilime nako karacyageyo Hari igihe umuntu agira gutya bagenzi ubwari mukaba bareka akagenda akagira aga flashback akagenda akamwibutsa yo yakundaga Musa kandi yamukunze Musa arumutizanye yabanje kumwanga birangira disi urukunze urukundo rwe rwabaye rukunzwe udashobora gucika atangira kugenda yibuka ngo kujya mu kintu cy'icyaha biragoye kurango uzakivemo kubera ko kukirimo niko se kibakomeza gushakira ibyo byatuma ukomeza kuguma muri cya cyaha mana nakoze icyaha kandi ndabizi kandi ndazi yuko profesa afite uburenganzira bwo gukora kandi ndabizi neza mu by'ukuri ko profesa yangire neza kandi afite n'uburenganzira kuba yakora icyo ashaka ko naramuhemukiye ariko mana ndagusabye mfasha iyumvire safi mbabarire ndagusabye nyagasani mbabarire ndagusabye ndamukana napfiriye hano uzanyakire mana yo imana izamwakire mu bwami bwayo ntago nzigera mbashe kurokoka ntago nazigera mbashe kuba nakugira gukora igikorwa nk'iki ngiki ndagusabye iminsi yaragiye arayisunika profesa aragenda kugira akamusigaho ntacyo arya ntacyo anywa nacyo cyumba n'ubundi n'abagambo bari baramuzanye mu rugo bagenzi nk'umwana n'abamukize muri ubwo buzima bwo rwo kutiyakira nk'umwana mu rugo bamushukisha amafaranga ngo abashe kuba yabafasha kubaha urubuto rw'umwana wundi mugenzi we wagomba kuguma bagenzi mu rugo rugo bari baraburaniwe bamubona nk'igisubizo none uyu munota ari kumufata bagenzi nk'ikibazo kubera ko umugore nene bagenzi kuba yakontura amaranga mutima ye umugabo nawe ananirwa kwihanganira bagenzi kute ku mwana we ngo ajyanwe hirya erega uhore wiryamishije aho ngaho wiyicazaho none se musa ko wamufunze gereka tuzapfana
mfana. Ufite iyo gahunda yo kuzapfana. Yewe retse turabimbwira. Ku izina ry'Imana mubabarire. Mubabarire yewe retse. Ngabwo mubabarire ngo buretse. Yero no rugo nzana ibintu byose biri ku munsi wa gatatu bagenzura ku mujuri isuni ku musore muri musa ntacya rya ntacyanwa. Ubwo rero yakoze ibishoboka byose. Ngarera ko yamuzana ibyo kurya aje asanga cya rudubiri cyakiri kumuhongira wo urimo urajyana ibintu byanjye mu rugo rwanjye. Banaguriye umwana wanjye ukajya kubereza umwana w'itungo. Nasoni urubijyanye. Kumbe ujye mugabira ntahari. Oya ntago njya mbikora n'ubwambere nangiye kugerageza. Kandi bibonye kujya ubikora. Oya ku izina ry'Imana ujya mugaburira. Amasaha ndetse n'iminsi byarakomeje biri isunika. Amasaha aragenda, iminsi iragenda bagenzi iri isunika, mwajye mureba. Agafilimi nawe karacyajyayo. Professor arongera agaruka. Uyu mwana ni umwana nigisha. Atangira kugenda yibuka uburyo yazanye n'umwana amusabwira ati uyu mwana umwe mwana nigisha. Agafite hano kuba yaba agiye kubana natwe. Hama azuzara gufasha udukorwa tumwe. Azajya gufasha imirimo n'imwe hano mu rugo n'umwana nzanye ngo tumufashe. Atangira bagenzi kugenda byibuka n'ubwo yamugire neza ariko n'umwana akaba yaramuhemukiye. Ariko uyu mwana urebye ntabwo ubuhemu bwaturutse kuri we. Bwavuye ku mugore utaranyuzwe n'umugabo we akishakira Musa. Amaranga mutima y'umugore yaganje amahitamo ye. Barakwereka bagenzi ku munsi wa kane. Musa kiraho amerewe nabi. Kwa kundi yakaboshwe nako yarakimeze. Professor aragarutse. Amaze kugaruka. Akagiye nkurangize. Ngiye nkurangize. Ushaka kwipisha? Oya numwice. Uvuye hehe kuje nk'agatera. Sina ry'Imana mubabarire mugirire ikigongwe. Ngiye namurangiza. Murangize mbikwereke giye kondo original. Sredisi yaramiriwe nabi ariko arahaguka kakiri kugenda kagerageza ariko kari hafi yo guhera arakanyuma mte murangiza mana we numurangize ntagusabye zanahariya ntuza muhambure hambura mwene wanjye hambura gira vuba nta soni uramenyera mwene kano kageni hambura gira vuba nta soni wowe mana Mana reba ukuntu yabaye mana we Mana reba ukuntu yabaye Mana mugirira ikigongwe Mana we reba ukuntu yabaye ku Imana Ugore bagenza urukundo yarafitiye Musa rwa rwanyarwo yarafite rwa rukundo rutagiranwa kuri Musa naho Musa arageze hanyuma hahera ntabwo ugeze muri kangwa muterirane Professor nayo bagenza nk'umugabo kandi mukuru yatangiye kugenda tekereza yibutse neza ko n'umwana we muzaye muri no rugo ibyabaye byose niwe wabashe kubimushyiramo nta na kimwe cyabategeze agira mu ruhare ahubwo yari bagenzi gukontura amaranga mutima y'umugore we byose arabyibuka arangije ariyumvira buriya kwiga ni byiza rero ntacyo nakora kugira ngo ibintu bisubize nk'uko byahoze kandi bikubwiye ari amagambo kubw'ibyo rero mubwire jyewe uyu niyo n'umwice uyu mugusenzi niyo namurimbura agapfa uyu mwana avutse uyu mwana utwita aramutse abayeho yazajya ahora mukwibutsa ntago azamwibagirwa kubw'ibyo rero giye nkubwire niyo namwica agapfa ibyo ni ukuri nkubwiye ari mu mutima wawe akurimo ntago azigera ava mu mutima we ntabwo nahamukura mutima we ngo njye mpishyire ngo bikunde ntago byazigera bikunda ibyo ni ukuri kandi nkubwiye kubw'ibyo rero nkubwire uwo mugore nkubwire kandi ubyumve neza njyewe maze gutekereza nk'umugabo kandi natekereje muve hano mugende mumvira n'ubundi mwaku narawubonye sinzi niba wunteye wasanga nta nawuvukanye muve hano murakatsindwa mugende cyangwa mpindura ibitekerezo mutoke pari se agapima bagenzi nako karacyajya mbere umugore yifashe umusore we Musa aramujyana Musa yabaye incike ndetse aba igicibwa iwabo uyu niwe wenyine waje kuba yamwemera kubera ko yari amukunze na Professor Kanese mu kuba yakwakira kumubabarira agapfiri no karacyajyayo Makis a boy from Ruyigi ubwo aturutse mu cyaro cya Ruyigi
yaramujyanye professor nasigara mu nzu ye wenyine kuko yakabaye n'ubundi yarashaje yarabuze umwana yagombaga abagenzi kuyakira nk'umuntu mukuru uyu ari Peak Production the Sound Video Library there to there agafilme na Kajon K to be continued bwango filime ziracyakomeza kubera ko zisa nk'uruhererekane muzamusanga ahandi ni kuri YouTube channel yandi ya Jon K bayise The Light of Africa ariko mukimara kumenya ko ariho muzisanga musacinga YouTube ndetse munasacinga inditwa PK Official numenya ngo amakuru agezweho ndetse na documentary zigezweho murasanga kuri PK Official ariko filime za Jon K nazo zimwe na zimwe muri imisi tugiye kuzatuvangavanga The Light of Africa ni YouTube muri musanga iyi filime I love you so much they are too there PK Production the sound video library they are too there be blessed the king himself they are too there